wumve neza kandi usobanukirwe Imana ikumfatire. Nagira ngo mbamenyeshe ko umushinga wo kudusanisha n'abisi Satani yawushoyemo menshi. Kandi awugeze kure. Ni gute abarokore bambara iyo bagiye mu makwe? Ni gute ubuzima bw'abantu bizera bugaragara mu birori ariko umwuka n'umubiri birindwe bitabaho umugayo? Ego munyikirize amen. Ibirori by'abana b'Imana bigomba kuba bimeze bite? Iyo ngiye mu bukwe ngenda nambaye gute? Mbese ngaragaza Kristo? Iyo ngiye muri anniversaire, murabyibuka ko rumwe mu rupfu rwambabaje muri Bibiliya ni urupfu rwa Yohana Umubatiza? Uzi ko yapfuye kuri anniversaire? Uzi ko yari isize anniversaire ya Herode? Yapfuye kuri anniversaire ariko nyiritorero atabarisha imbaraga zikomeye. Ese hari abantu banyumvise ngo banyikirize amen? Mu birori niho abarokore benshi banywera inzoga, ubugingo bw'abizera benshi buguye mu birori ngo banga kuba abantu basuzuguritse. Reka nkubwire, niba twiyemeje gukizwa ntidukizwe neza. Ingingo zacu zubahisha Imana, ibikorwa byacu byubahisha Imana, ibirori byacu ibyo kubahisha Imana. Hari ikindi kintu mba ndimo, hari ikindi kintu ngaye mu by'ukuri. Niba uvuga ngo uri umurokore warakijijwe ngo wakire Yesu nk'umwami n'umukiza, usengera muri ADEPR uzi yuko mu mabwiriza yawe, niba nywa inzoga, ni gute utinyuka gufata inzoga ukazizana mu birori byawe? Njyewe buriya niba nta nywa inzoga. Ahageze asanga bashyizeho inzoga. Araranganyije amaso abona niwe mukristo wenyine urimo. Aravuga ngo Mana, iki cyaha cy'uyu munsi cyo cyirengagize, ariko singiye kubimbwa muri aba bantu. Mu bukwe Imana butandatu yambwiye bwabaye buba mu itorero, yarambwiye ngo buyiteye agahinda. Ni ubukwe bwa gatatu. Ubukwe bwatashye abantu babukomera amashyi kandi bwaramaze kurangira. Cyane cyane ko sisiteme yitwa speed governor yarabikemuye. Ubu gutwita ni ubuturage. 80% bw'ubwo bukwe busigaye bubaho muri iyi minsi nta bushobora kubutandukanya n'ubukwe bw'abanyamahanga. Reka rero nkubwire ntagiye kure, nanjye bumeze nka Michelle cyangwa se Shizirungu. Nanjye rwose ni nka Emmanuel uriya umugabo wo muri ADEPR. Ntabwo rwose nanjye nkiva gutaha ubukwe bwo muri iyi minsi. Ushobora kubutaha wari ukunze ibihe byiza, uvuga uti ninjire mu bihe byiza nongere nibutse ibyiza by'abana b'Imana, ugataha waguye. Arimo avuga ati no mu bukwe bwabo ntibashobora gutumiramo Imana. Ati hari abona mbwiye atize ko mwibagiwe umuvuga butumwa ngo bari mu nama y'ubukwe. Ngo wiki ngo turashyira muvugire ngo harajyemo babiri. Oya, reba icyo kintu Shizirungu yavuze koko kandi kigaragara. Umwanya w'ijambo ry'Imana barawusimbuza uvugira inka, ngahubwo barashyiramo babiri. Noneho bakavuga ngo izo nka barazivugira ariko nta niziboneka, ni imizimu y'inka. Nigeze kubwira abantu ahantu hamwe naremye inama y'ubukwe, bari kupanga ukuntu ibintu bizagenda, batanga ibitekerezo, baravuga ibiryo, bavuga amatente n'ibindi. Mbambajije nsize hejuru bati nawe duhe igitekerezo. Ndabaza ndisi uwo mugeni n'uwuhe, bati ni runaka. Nsanga ni umuririmbyi umukwezi, ati nawe babana muri korali. Ati none ko muri gupanga igihe ukuntu ubukwe buzaba, korali zaba yicaye ngo iyo nguvana mu korali ngo nta korali tuzaba dufite, ngo korali ntayo dushaka. Ati none si bizagenda bite mu birori? Ngo dufite umudije, ngo dufite umudije. Ntisawa. Ndi noneho rero nkurikije ukuntu ubukwe muri kubupanga, nti ntabwo nabonye aho umwigisha azavuga. Ngo umwigisha w'iki? Ngo umwigisha w'iki? Nti none si nta jambo ry'Imana tuzumva ngo ya ngo rivanemo, ngo wowe uri kwandika ngo vanamo ijambo ry'Imana rivanemo kuramo. Ngo umwanya ni mutare, ngo umunsi ni mutoya, ngo ijambo ry'Imana se twarijemo mu bukwe? Ndavuga nti ariko se, ndi none se ijambo ry'Imana haraje iki? Ngo haraje uzavugira inka. Uzavugira Imana abuze iki? Umwanya. Ariko uzavugira inka batahubwo bo ni babiri. Abazavugira inka ni bangahe? Ndababwira nti ariko ibi bintu muri gukora mushobora kuba mutazi ibyo murimo. Iyi Mana mukwiriye kuyubaha kuko muzongera muyikenere. Muzongera mugire gute? Ndi imbere y'Imana yampamagaye. Uretse kwijijisha no kutamenya icyo Imana irimo ivugana nawe,
nta muntu numwe uraho utazakenera Imana ngo yengere mushyigikire no mu mishinga Imana yasohoje. Niba Imana yaraguhaye hongo nakobwa utazizi narashatse azira narabyaye, ukeneye ko yakwicira igini izina ryawe ritazanduzwa n'abana. Washatse umugabo we wacitse igini ryo kudashaka nuko warakoze bagukomera amashyi. Ariko abagabo bari hanze aha nabo hanze aha hari abakobwa bazi kuba karibisha n'ubujipo bugera ahangaha babwita ngo ni nta ucuruza kinzi. Urugo ruryoshye, ibisubizo bimeze neza, diplome zimeze neza, abana beza, nabo Yesu akicayemo. Ubwo bukwe rero mbugeremo, ariko noneho muri kiriya gihugu cya resepusiyo urabona ba resepusiyo bavuye mu rusengero bagiye aho bakirira. Ikintu cyantangaje kuko hari abantu b'abashumba bicaye aho bakuru b'abasaza, ngiye kubona mbona umurongo w'abakobwa b'abafiye doneri n'uw'abasore batangiye bose bari bafite amafirimbi. Amafirimbi izi firimbi abafiye doneri bafite amafirimbi yego. Noneho harimo umubari imbere agenda avuza ifirimbi barimo bagenda binyungumura imbere y'abashumba ubanze ubyumva barimo baceza amajipo ntiyaratabuye mu birori by'abana b'Imana bitwara bate. Hari ibintu byantangaje muri iyi minsi kugira ngo ubone abana b'abakobwa bambaye bikwije mu bukwe biragoye bano bafiye doneri bacu ukuri birakomeye nk'uko aho ubusambanyi winjiye henshi ari ku rutonde rw'abagomba gupfa. Dufite ikibazo cy'uko abarokore benshi ubugingo bwabo busigaye mu birori. Mu birori niho abarokore benshi banywera inzoga. Umuntu umwe ukomeye yagiye mu birori ibirori byateguwe n'inama ikomeye akora umurimo runaka mu itorero ntavuze atazagira abantera amabuye. Hanyuma agezeyo asanga bene wabo bose biteretse inzoga batereka tuze turebe mwene ntuze wo muri rya dini turebe ukuntu abyitwaramo. Bategura inzoga ameza yose niwe wenyine wari umurokore wari urimo buriya kuyigabura umuntu ashaka kuza yasutse afite menshi n'amadirete barimo ha none se niba batarimo ha ku munsi we w'ibirori umunsi wo kuvuga ubutumwa buriya ureba ari umunsi wawe ku giti cyawe wo kuba ugiye kuvuga ubutumwa ni wowe ugiye kwamamaza Imana ni wowe muvuga ubutumwa uhagazaho kubwo urugamba warwanye kubwo intambara Imana yakurwaniriye umunsi wo kuguhemba ikaguha igihembo cyiza umugabo mwiza cyangwa umugore mwiza nibwo wagakwiye gukoza Imana isoni yo mugiye gukora ubukwe muragwa isanga umukobwa ari umurokore cyangwa umuhungu umunsi ubukwe agahamagara abadayimoni b'uburyo bwose agahamagara abazimu agahamagara abaterekera agahamagara abambaye ubusa ibintu byose bikazi wiwe akavuka ati ebana munkuremo imyenda mfite ibitugu abantu batari bazi mfite amabera atarazwi muyatugarike ngenderaho muhamagara imandwa zize kumbyinira muhamagare karahanyuze haze nuko birangiye nyine iyi niyo nyiturano yo kuba ugiye gushaka ngo ni mu bishingiranwa ujyanyemo n'imandwa ujyanyemo n'ibinyoma abavuga amazina y'inka zidahari. Impamvu rero ku munsi w'uko hari ndi umuntu abwira ikintu umuntu nyine akamubwira ngo uri bwambare gutya wanika nyine ako gatuza wanika ayo mabere nuko nyine n'ubundi abatuwe abona mu myambarire yawe bishyira n'ubundi icyo kintu ukigaragaza ugishyiramo umuntu akagwa ku munsi w'ubukwe ngo masenge ngo yabyanze ngo marene yambwiye marene aratokumbiye mwameza amababa ubu nariye karungu nta kindangaje umva mvanaho iby'ubwiza n'uburanga mvanaho iby'amaguru n'amataye mvanaho iby'inzoga zadutse mvanaho utubyiniro ndagusuhuje wowe ukurikiranye abaragwa Family TV aho herereye hose ku isi turagusuhuje tugusabiye umugisha w'Imana wowe ufata igihe ugakurikirana abaragwa Family TV jewe kuri mikoro ni sindi kubwa Jean Claude
Uyu munsi turaganira igice cya gatatu cy'ikiganiro cyacu, insanganyamatsiko iragira iti umukristo ni gute akwiye kwitwara mu birori, umukristo ni gute yakwitwara mu bukwe. By'umwihariko urubyiruko ruri gukora ubukwe muri iyi minsi, ese ababyeyi b'abana ni uwuhe murongo bagakwiye guha abana babo? Niyo nsanganyamatsiko uyu munsi tugiye kuvugaho, nkurarikira kugira ngo utabura udacikwa muri iki kiganiro. Imana y'amahoro ibaho umugisha. Nkuko nababwiye rero, amazina ni Sindi Kubwabo Jean Claude kuri mikro. Imbere yacu dufite abatumirwa, twabaha akanya mukadusuhuza, mugasuhuza abakunzi banyu, abakunzi bacu kubaragwa Family TV. Karibu, reka tubahe umwanya mudusuhuze. Shalom, shalom. Amazina ni Nikuze Beatrice cyangwa se Betty. Nijejwe no kongera kugaruka kuganira namwe, mugubwe neza. Imana iguhe umugisha mwinshi cyane. Urakoze. Haleluya, haleluya. Amen. Amahoro y'Imana nabane namwe. Banyitwa Marie Rose Haguma Amahoro. Nanjye si ubwa mbere nejejwe n'Imana mu mutima wanjye kongera kugaruka kuganira namwe. Yesu nabahe umugisha. Imana iguhe umugisha. Aleluya, aleluya, aleluya. Amazina ni Jonathan Masolange. Imana iduha umugisha, nifuje kongera kubana namwe mu biganiro bimwe twiteguye. Murakoze cyane batumirwa bacu. Mbere yuko twinjira mu kiganiro, reka tubanze twiragize Imana, dusenge. Mwami Yesu, turagushimiye cyane, urera kandi urakiranuka, uzegerwa n'abera. Uyu ni umwanya mwiza, dufashe kugira ngo tukwinginge uze ubane natwe. Mu biganiro tugiye kugira uyu mwanya uzubiyobore. Bibiliya iravuga ngo babiri cyangwa batatu nibaterana uzamanuka ubane nabo. Turi mu mwanya w'umurimo wawe, turifuza kwamamaza inkuru nziza y'agakiza, turifuza ko tuganira ibyubaka, bifasha sosiyete, bifasha umuntu wese ukurikiye iki kiganiro kizamubere cyiza, kizamubere icy'umumaro. Rero umwuka wera manuka abane natwe mu biganiro byacu, uhe umugisha umuntu wese uzakurikira iki kiganiro, kandi ukuboko kwiza kw'Imana kuzabe kuri twe. Turifuza ko iki kiganiro cyaba icy'umumaro, kandi buri muntu wese agakuramo igisubizo cy'ikibazo yari afite. Reka rero tubere maso kandi turwanirire, ubwo dufite umugambi wo kubaka ubwami bw'Imana, nawe umanuka uzudushyigikire, udufashe kandi ufashe n'ukurikiye ibi biganiro, ndetse n'uzabikurikira igihe cyose, igihe iyi video izamugereraho uzamuha umugisha, kandi ukuboko kwiza kw'Imana gukomeze kuba muri iki kiganiro. Tugushimiye kubyumvise bana natwe muri byose. Izina ryawe rihabwa icyubahiro Yesu. Amen. Reka dukomeze ku kiganiro cyacu. Rose, ni gute umukristo yagakwiye kwitwara mu birori? Wowe uko ubibona, maze igihe kinini nibaza iki kibazo, nkavuga se ni gute abantu dukwiye kuva mu rujijo tukava mu rungabangabo tukamenya ko hari imyitwarire y'abakristo mu bintu bakora, mu buzima babamo. By'umwihariko rero uyu mwanya mfite ikibazo nifuza ko dusobanurira abadukurikiye, ni gute umukristo yakwitwara mu birori? Kuko hari ibintu byinshi nagiye mbona bitandukanye, mbona birababaje rwose. Dukwiye gukosora ibi nk'abakristo, kuko tumaze iminsi tuganira, ijambo rivuga ngo ahubwo muhinduke rwose mugize imitima mishya. Habona rero ibintu byarahindutse, uko kera ibirori byiza byera by'abana b'Imana byabagaho siko uyu munsi bikimeze, ahubwo ubona abantu bari mu bintu bimeze nko kwigana, ukabona ubuzima barimo ntushobora gusobanura. Jyewe hari ahantu natashye ubukwe, ntashye ubukwe mbona muri cya gihe cy'isaba bazanyemo inzoga, kandi mbona abantu baraho nta kibazo. Ari ubukwe bw'abakristo, umuhungu ari umuhungu, ise ari umukristo, umukobwa nawe ise ari umupasiteri. Numva umubabaro uranyisha, agahinda karanyica. Amakwe menshi niko akunda kuba ameza, ariko nagira ngo tugire icyo tuvuga kuri iki kintu, umukristo akwiye kwitwara gute mu bukwe. Imana iguhe umugisha. Nicyo cyatumye ntumira abatumirwa ngo ahari tubaze, dusesengure, turebe ibi bintu dukwiye kubyifatamo dute nk'abakristo. Karibu
wagira icyo utubwira murakoze cyane Yesu nabaho umugisha iyi ngingo nanjye numvise ari ngombwa ko tuyivugaho maze iminsi nanjye mbitekerezaho mukimara kutugezaho gahunda y'uko utani tugaruka tuzaganira kuri iki kintu cy'ubukwe nagize kureba nditegereza ngira no gusesengura ariko naje gusanga ubundi bukwe bw'umuntu w'umukristo umuntu wakire Yesu nk'umwami n'umukiza umwami n'umukiza uzi neza ko ari mu rugendo rujya mu ijuru ubukwe bwiwe bugomba kuba bumeze gute ikintu cya mbere kigomba kuranga ubwo bukwe bugomba kuba ari ubukwe bwivuga buvuga ubutumwa bwiza ari ubukwe buvuga ubutumwa mbese n'ibirori bye ari ibyera yego icyo ni ikintu cya mbere mu bintu byose ugiye kuzakora ubukwe agomba kwitondaza agomba kuba avuga ati ese ubu bukwe bwanjye kugira ngo buzavuge ubutumwa bizagenda gute akamenya ko ubukwe bwe buzavuga ubutumwa bukaba ari ubukwe bwera hari ibintu rero bimwe na bimwe agomba gukora kugira ngo singuciye mu ijambo tuzi ko twese Imana ishyigikira ubukwe iyo none hari ibirori by'abantu b'Imana ibirori by'abana b'Imana namwe murabizi ko abantu benshi bakunda kubitaha kuko ubwabyo ni ubutumwa ntabwo umunsi w'ubukwe ntabwo ubukwe ari umunsi abantu baba babonye kugira ngo bahemukire Imana ahubwo mbona yuko umunsi w'ubukwe ni umunsi abantu baba babonye kugira ngo bagaragaze imbaraga zabo kuko Imana ibikoze ikintu gikomeye ibigiye kubaka umuryango bivuga ngo umuryango ugomba kuba fondasiyo yawe ugomba kuba ushingiye cyane kwivuga butumwa bitewe n'uko bakiriye Yesu umwami n'umukiza abazare uko bwabo nabo bazagira inyota yo kuvuga tureka natwe tuzakore nk'ibyo aba bantu bakora impamvu abantu benshi ntabwo muri iyi minsi baba bavuga ati tuzavuga ubutumwa mu munoze mu birori oya kubera ko ikizabikubwira ko batabagambiriye ivuga butumwa uzasanga no mu ntuze mu bukwe bwabo nta mwanya w'ijambo ry'Imana bashyiramo nta nubwo amakorali bakivuga ngo korali ni izadufasha ariko gye uko numva numva uriya mwanya kuba wateranije abantu benshi batandukanye bigeri zitandukanye abakijijwe n'abadakijwe ni umwanya mwiza twakagombye kujya dushyiramo ahubwo umwanya uhagije wo kuvuga ijambo ry'Imana wenda roza reka niwe nkubwire nanjye nse no kunyuzemo mu ijambo gatoya ubundi wenda mbere abakurikiye baraba Family TV reka wenda tubanze twisting ni ibihe bice bigize ubukwe kuko mu bice byose bigize ubukwe hagenda hakorerwamo ibintu bitandukanye niba habaye igice cyo kugira gusaba habamo ibitandukanye mbere na mbere narabanza kwerekanwa mu rusengero kujya mu isivile biriya byose umushinga wo kugutangira hagenda habamo ibintu bigiye bitandukanye kandi aho hose hari imico ya Gikristo ibikwiye gukorwa mu gihe n'abandi bantu bo hanze batari mu itorero ryacu hari ubundi buryo bitwara n'imyambarire yabo n'imyitwarire ese ibintu byose uko bikorwa numvaga ku kantu twari listinga wenda ugapresiza ukavuga uti niba ari gutya umuntu yakwitwara gutyo wenda njye akantu nashaka nko kuvuga reka duhere wenda ku mushinga ugezemo agati wenda umuntu yagiye mu rukiko cyangwa se gutera igikumwe rwose kidagiye kwahita sivira umurenge muri ino minsi hari ibintu nsigaye mbona rwose pe mu minsi yashize hari umugeni naherekeje urahagera mbese ni ukuvuga ngo abaje gutera igikumwe bose bakubwiye bati ngwino utoranye muri aba bantu wavuye ni itorero rya tepe cyangwa se umuntu wareba ugatekereza ngo uti si uyu ni umukristo ushobora kumushakamo n'umugore kandi baba barimo benshi cyane kubera ko bari ivanze barahuye umuriro w'abanyamahanga urareba ugasanga umukobwa avuga ati niba ndi bugufi bwo kwerekanwa gusenyera cyangwa gutera igikumwe umusatsi wanjye ndajya muri salo nyine arakora iyo bwabaga ku buryo ntazaba atangiye n'umunyamahanga akazi hari ikintu rero nakumva ugarutse aho ngaho ukomoje ku bintu ukomoje aho ngaho kuri mariage civile na tera no mu kwerekanwa tera no mu kwerekanwa ni ukuvuga ngo niba tuvuze ngo ubukwe bugomba kuba ari ivugabutumwa bugomba kuba buhesha Imana icyubahiro ari ubwera ni ukuvuga ngo ukugaragara inyuma niba warahamagawe ugahamagarwa wenda ugahamagarwa mu itorero rya ADEPR ni urugero kandi tuzi neza ko muze yayo doctrine yayo amahame yayo avuga yuko nta mu Kristo wo muri ADEPR udefiriza imisatsi nta witera izo za makeup mbe agomba kuba ari natire uko Imana yamuremye ariko reka ne kubaca mu ijambo ariko mwica ibintu ku ruhande ntabwo muri kumpa igisubizo ngo duhe n'abakurikiye baragwa family igisubizo gikwiriye
mwica ibintu ku ruhande tuvuga ibintu uko biri mwebwe mubona ubukwe bw'iki gihe buhesheje imana icyubahiro kubera ko impamvu mbona ko nta cyubahiro cy'imana kiburimo kera reka mpereje mu gihe mu minsi ishize nko mu myaka 10 ishize wasangaga umuntu w'umukristo mu bukwe bwe hagomba gutaha abantu bashangazi be imiryango yose yarateranaga n'abadaherukana gusurana nabo mu misozi itandukanye mbese baravuga ngo ubukwe nicyo kintu gihuza abantu benshi buri mu bukwe cyangwa se mu byago byanga bikunda nibwo abantu benshi mu miryango bahura rero niba wowe waramenye Yesu ugakizwa wagakwiye kuba uwo munsi ari wo wibirori byawe ukwiye kuvugaho ubutumwa babandi bumvise ngo wagiye mu barokore bamwe bumvise ngo warakijijwe bamwe bumvise ngo wakiriye Kristo nk'umwami n'umukiza ntukijya kuraguza ntukijya guterekera nturindaya wavuye muri bya bindi by'ingeso mbi nabo baba bumva bataravamo cyabatarabatukaho uwo munsi ni wo kubereka ibyiza wagezeho no kubereka ineza y'Imana cyane niba ari umukobwa washingije abandi bana bo kwashangaza kandi n'ababyare bo babaje kugira ngo banamwigire kuko no bakifuza nabo kuba bakizwa babonye ibirori by'abana biki b'Imana ba bantu babashangazi be mu miryango ahavuka mbese ya miryango yateranye ni ubundi ubukwe bw'abantu b'Imana bwavuga givuga butumwa rikomeye cyane bajyaga bakishamo ijambo ry'Imana korari karirimba ubukwe bukarabagirana ikirori kigashyuha noneho abantu bati ubukwe bw'abarokore nibwo bukwe nata barashashana barafashanya barashigikirana baba bafite uduseke mbese ukabona nivuga butumwa rikomeye uyu munsi rero siko mbibona oya urebye mirongo birababaje cyane mirongo reka nere kuvuga ko ari ijana ku ijana icyo cyose ariko mirongo inani ku ijana reka sigaze 20 mirongo inani ku ijana ubwo ubukwe rusigaye bubaho muri iyi minsi nta ushobora kubutandukanya n'ubukwe bw'abanyamahanga reka rero nkubwire ntagiye kure nange bumeze nka Misheri cyangwa se Shizirungu nange rwose ni nka Emmanuel uriya umugabo wo muri ADEPR ntabwo rwose nange nkiva gutaha ubukwe bwo muri iyi minsi kuko ushobora kubutaha ufite amavuta ugataha yamenetse ushobora kubutaha wari ukunze ibihe byiza uvuga uti ninjire mu bihe byiza nongere nibutse ibyiza by'abana b'Imana ugataha waguye ari bavuga ati no mu bukwe bwabo ntibashobora gutumira Imana ati hari abana mbwiye ati ze ko mwibagiye umuvuga gutumwa ngo bari mu nama y'ubu ngo wiki ngo turashyira muvugire Oya reba icyo kintu Shizirungu yavuze koko kandi kigaragara umwanya w'ijambo ry'Imana barawusimbuza uvugira ngahubwo barashyiramo babiri noneho bakavuga ngo izo nka barazivugira ariko nta niziboneka ni imizimu y'inka bakoze ibyaha byinshi ariko giye kubabwira icyaha kimwe ngo cyababaje Imana bikomeye ngo n'ukuntu bakoraga amateraniro manini bagakora n'ibirori ngo ntibavugemwe Imana haba ubukwe ukabona barabukoze nta mana irimo nta mana niugera mu rwasome neza uzasanga handitse ngo no mu birori byabo ngo ntibarusha bamvuga no mu birori byabo bakora ibirori ntibanshiremo kandi ari nje warinze umugeni n'umukwe nigeze kubwira abantu ahantu hamwe naremye inama y'ubukwe bari kupanga ukuntu ibintu bizagenda batanga ibitekerezo baravuga ibiryo bavuga amatente n'ibindi mbambajije nsize hejuru bati nawe duhe igitekerezo ndabaza ndi si uwo mugeni n'uwuhe bati ni runaka nsanga n'umuririmbyi umukwe ati nawe babana muri korali ati none ko muri gupanga igihe ukuntu ubukwe buzaba korali zaba yicaye ngo iyo nguvanamo korali ngo nta korali tuzaba dufite ngo korali ntaye dushaka ati none si bizagenda bite mu birori ngo dufite umudije nti sawa nti noneho rero nkurikije ukuntu ubukwe muri kubupanga nti ntabwo nabonye aho umwigisha azavuga ngo umwigisha w'iki nti none si nta jambo ry'Imana tuzumva ngo ya ngo rivanemo ngo wowe uri kwandika ngo vanamo ijambo ry'Imana rivanemo kuramo
ngo mwanya ni mutare go munsi ni mutoya ngo ijambo y'Imana se twarijamo mu bukwe ndavuga ndariko se ndi none se ijambo y'Imana haraje iki ngo haraje uzavugira inga uzavugira Imana abuze iki umwanya ariko uzavugira inga batahubwo bone babiri abazavugira inga ni bangahe ndababwira ntariko ibi bintu muri gukora ushobora kuba mutazi ibyo murimo iyi mana mukwiriye kuyubaha kuko muzongera muyikenere muzongera mugire gute twagiye gusoza baraho umuntu ngo asenge abura ikindi asengera asenga na gahinda dutashe geze hepfo mbwira se w'umwana na nyina w'umwana ndababwira ntariko buriya iyo muri kwifata guca mu nama twemere muri abanyamafaranga murayafite mukeka ko Imana mutazongera kuyikenera ndabwira nti mbese buriya mubonye abana banyu bashakanye bwaca ntibabyare wenda tubyemere simbi bifurije mubonye hagize ikintu kibatungura mu mukabona barashakanye ntibagize gute ntibabonye umugisha w'urubyaro ubwo mwahamagara umudije ngo abahe umwana mushobora kubwira bavuze inka ngo bagaruke bavuge inka basaminda nyina w'umwana barebye se w'umwana ati ibyo bintu urabyumvise umugabo ahita avuga ati kampa magaro manager ushinzwe ubukwe ataro ati mushireme Imana ati mushireme Imana ibindi byose bihagarare niba abatabyemeye ntibazantahira ubukwe mushireme Imana kurikije ibintu numvishe nzayikenera ibintu byose biza reka mbabwiriye Imana muyishake bigishoboka muyamba zikiri bugufi ndi imbere y'Imana yampamagaye uretse kwijijisha no kutamenya ikimana irimo ivugana nawe nta muntu numwe uraho utazakenera Imana ngo yengere mushyigikire no mu mishinga Imana yasohoje niba Imana yaraguhaye hongo nakobwa utazizi narashatse aziri narabyaye ukeneye ko yakwicira igini izina rya weta zanduzwa n'abana n'ibyo byo kumera nk'umugore urwayirekwe haleluya A bit. Washatse umugabo we wacitse igini ryo kudashaka nukora kuzima gukomera amashyi ariko abagabo bari hanze aha nabo hanze aha hari abakobwa bazi kuba karibisha n'ubujipo bugera ahanga hababwita ngo nta ucuruza kinzi bakajya bambwira atari kubundi rwose uriya mugore akabije kukumenyera agataha yafuretse ntatahe karagataha saa sita z'ijoro nk'umutari wabuze verisoma ukabana n'umugabo mutaziranye agataha saa sita akagenda saa kumi nk'ugiye muri burakeye avuga ati byiburangiye mpagera yageze ate uzi icyabiteye ni uko watakaje icyateye Imana kugutabara bwa kangahe bwa kabiri hanyuma Imana igucika itaguhaye iki amakuru bibiri na cumi n'umunani ngo nibwo rwa Gasabo kuva rwabaho habaye imanza nyinshi za divorce 1,300 warashyingiwe ntabwo ari itegeko ko wamugumana kuko iyo umuguhaye wishe igihango mwagiranye Imana yakugiriye neza ugenda wicaye niba hari abantu bashakishwa mu Rwanda ni abashoferi n'imodoka nibe n'abanyegare mwarimwe abona umuntu wandikira igare kontrevasi ntawe urugo ruryoshye ibisubizo bimeze neza diplome zimeze neza abana beza nabo Yesu acyicayemo esite igihango wajyanye n'Uwiteka warakiviyoye amahirwe ya mbere warayakiriye ariko utageze ikikora ngo ukosore ikosa warikoreye aya kabiri uhebe ntabwo navugaga abafana cyangwa abafiye navuga ku bwoko bwageze gute bwatoranije ababwira ngo gye wabo nkundi kimenyetso ngirane mu birori by'iki gihe kuko abantu basigaye bashyiramo kubeshya nk'abantu b'abakecuru bakuze buri abantu bakuze b'abasaza b'abakecuru ubukwe bw'iminsi niya uri mubona yijimye mu maso nyine navuga ati sinabura kutajyayo kuko ari mu miryango ariko ntago bayishimye ariko abasore urubyiruko muzehe zigira inshuti Michelle yaravuze nyumva Betty muzembe zigira inshuti Michelle yaravuze ngo jyewe nzababwiza ukuri nahamagariwe kubwiza abantu ukuri tutabiciye ku ruhande uwumva yumve utumva
nyine urumva oya reka umva reka mbabwire n'ukuri so kubabeshya pe ejo bundi mu gihe cyashize natashye ubukwa hano siniriwe mpavuga ariko ubwo bukwe nagiye mu bwarambabaje ngo nubwa barukore wa Kristo wo muri ADP wahatubwiye se ko ntacyo bitwa ibintu yareka bihorere kuko nibyo nabonye kuhavuga reka bihorere ni munce za rubiriye nubwo bwa Kristo wo muri ADP ADP rwose umusore ni wo muri ADP n'umukobwa ni wo muri ADP ndetse yewe n'ababyeyi ababyeyi b'umukobwa nabo muri ADP ubwo bukwe rero mbugeremo ariko noneho muri kiragiye ngo cya reception urabona mama reception bavuye mu rusengero bagiye aho bakirira ikintu cyantangaje kujo hari abantu babashumba bicaye aho bakuru babasaza ngiye kubona mbona umurongo w'abakobwa wa fiedoneri n'uw'abasore batangiye bose bari bafite amafirimbi amafirimbi izi firimbi abafiedoneri bafite amafirimbi yego noneho harimo umubari imbere agenda avuza ifirimbi barimo bagenda binyungumura imbere y'abashumba ubanze ubyumva barimo baceza amajipo ntiyaratabuye amajipo ntabwo yaratabuye cyane ariko none uburyo binyungumuraga ahubwo abo ntabwo bigeze bagakora abandi bo nagiye mbona binyonga amajipo atabuye ageze hafi y'ikibuno ukavuga ati mana oya zo nizari zitabuye ariko bavuzaga amafilimu ugahita ubona n'izambyino zo mu kabari n'ibyabi n'ibyo mu kabari byo mu kabari akinyungumura ukareba ukuntu umwana w'umukobwa yinyungumura kuriya imbere y'ababyeyi imbere y'umushumba ukabireba ukumva neza neza izo ngizo benshi abamukora mu kanya rufate mikoro avugira imana cyane kenshi aho ngaho uri kuvuga iyo binjiye muri reception mu makwe ngenda mbona ahantu baba bashyizemo hari ibiririmbo biharu bya oya hari icyo gito baceza kiri mu kivango ngo niba ari ngo wekoweko ngaho mbwira nawe ntukize ariko icyo cya wekoweko aba ari hanze abo barakize sinzi n'icyo bivuga nge ariko mbwira mu by'ukuri twakagombye kuvuga baje muri prezebeti bureze gato mbwira iresebusiyo twakagombye kuba baza abana b'imana korari iri biririmba abantu bavuga ati mana wakoze ibikomeye wishima mana wakoze iby'imbaraga abaririmbye umuntu uyoborwa n'umwuka w'imana byonyine no kuba indirimbo y'umunyamahanga cyangwa yesi yaje no mu mutima ukayitekereza iyo ugeze mu cyumba cy'amasengesho imana ikoresha nk'umukozi wayo akagukurura amatwi ukabyihana wumva utumva oya kiba ari icyaha ni icyaha n'undi we yayiririmbye yanayikeje ngahibaze umwuka w'imana ntabwo abakiri mu mitima y'abantu akanwa kacyo kazavamo ibyo kuvugira imana nikarangiza kavemo n'ibintu byo kuyisiga ubwo narivuze ku bijyanye n'ibyo by'amaririmbo ku maresepsiyo nyine ngo barage ariko se mu by'ukuri koko ndagira ngo tuvuge kuri ibi bintu tunenga hanyuma tuze kureba neza ibintu byagakwiriye ku mukristo mu bukwe ubukwe bw'umukristo bwagakwiye kuba bumeze gute mu maso y'ababyeyi mu maso y'abatazi imana mu maso y'abakeneye kumenya ubwiza bw'imana bifuza nabo gukurikira kubaha imana icyo kintu narimvuze narakinenze kubwanye navuga ati niba ari ubukwe bw'abakristo koko hakagombye kuba hari korari ikaba ari iri ku murongo irimo ibyina abantu bahaguruka babyina baririmbira umugeni ku buryo umugeni atambuka ubwo ariko mama uzi iyo korari yabaga irimo ihimbaza imana umuririmbyi wenda ari kurimba ngo nzakagendana agakiza k'imana we nzakagendana bambaye ibyera baraje bamwambitse neza bose murabireba abagenda nijoro namuherekeza wagira oya wenda dushyire muri iyi gahunda y'iki gihe turirimbe wenda mu turirimbo tugezweho tw'inzungu aha cyangwa se ukaririmba kano ukavuga ngo mwami icyo wavuze ugikurikirana imyaka ibihumbi ukagisohoza amasezerano yose uko imana yatanga yakomejwe n'amaraso y'umwami wacu yesu uziko niyo umuntu yabaga agenda ku igare
Oya niyo umuntu yabaga agenda ku igare cyangwa se agenda n'amaguru bamuherekeje. Wumvaga wifuje ibirori by'abana bimwe. Noneho umuntu afite vewiti. Umuntu yakodesheje jipe nziza. Umuntu yabonye amatente meza. Umuntu Imana iramushyigikiye agiye gutura ahantu heza akoze ubukwe bwiza ahantu hasirimutse. Ariko ku munsi wo kubahisha Imana akigana bapagani hari ikindi kintu navuga hari ikindi ibirori byacu ntibibibyera ntibibyo kuvuga izina ry'Imana reka mubwire ikindi kintu navuga aho ngaho numva rwose umukusi w'ubukwe ntagara umunsi wo guhemukira Imana none se umunsi wawe w'ubukwe niba wibyishimo ni wo munsi wo kwerekana intege nke zawe ruswa intege nke ngo wambike abantu baguherekeje baze bambaye utuntu duciriye ahanga nawe umugeni harya babyita ngo goruje simbizi kuko hari ibintu basigaye bambara bitagira utugozi ni bitagira utugozi yo yambaye gutya urebye urebye hejo ntaki umuntu aba yambaye ubusahe ase koko ura n'umwambaro w'abantu b'Imana ura n'umwambaro w'abantu bahesheje Imana icyubahiro kandi ku bantu bagurisha imyenda barano bakodesha bagira imyenda yose ariko se mama ho nange hari icyo nibaza gato cyangwa se Solange na wabimbwire ubundi aba bantu iyo bakora nk'ibi bakanyura imbere y'ababyeyi baba yabayobozi bo babitekereza hiki ibiteye umubabaro abantu bo birababaje ariko jyewe hari akandi kantu navuga gakeye numva niba dushaka gukosora ibintu koko ngo ubukwe muri iyi minsi ya none abantu babikosore bujye mu bukwe bwubahisha Imana ariko urazi mama maho gato ntaraguca mu ijambo wende ugiye gukomeza njyewe mbaye umupasteri jewe nimba umupasteri ku rusengero rwanjye nzajya mbanza menye umukristo uje gukora ubukwe yambaye ate ako niko naringiye kubona naba yaje yambaye nkuko abapagani bambara akaba yambaye nkuko abiki gihe bitwaye nzajya mubwira subira ajye kwambara cyangwa se wenda ashaka undi muntu umusezeranye hari abantu babikaza naringiye kuvuga ngo hakagombye kuba abana bacu hari n'igihe uwo mugeni we n'abatabizi simbizi cyangwa atarabonye n'abamugira inama ariko hakagombye kubaho abantu basobanuka ibintu imyambarire yubahishije oya n'abadiakoni ariko bagakwiye kujya begera bene uwo muntu ukavuga ati rero iyi myambarire ntabwo ikwiriye rwose ariko se Betty reka nkubaze gatoya umwenda reka mbabaze gatoya umwenda umuntu atatinyuka kuzana muri korali umwenda umuntu atazana ku rusengero aje guterana ni gute ashobora gutekereza kuwambara ku munsi w'ubukwe ya miryango yose za nshuti zose babavandimwe bose bamwe baje kureba icyo Imana yakoze biteguye kuba nabo bakwakira Kristo nk'umwami n'umukiza ndetse hari n'abato babakwigiraho bavuga bati turebe ubukwe bwa mukuru wacu natwe tuzakora ubukwe bwiza buhesha Imana icyubahiro none se reka nkubwire ko abazi neza ko usiga inzara ntibyemewe kugira gukora imisatsi ibyemewe make up ntibyemewe ko ku munsi w'uko ari bwa bikora akavuga ati mbikoze finali ko ku munsi wo kugaruka mu rusengero no gushima Imana ibyo bintu ko atongera kuba none se uwasokoje neza mwebwe mumbwire nk'ababyeyi n'abakobwa uwasokoje neza afite imisatsi myiza agasokoza ivara ryanga kujyamo agaragara nabise harimo abageri bose nshimira harabakawira rero chorus twabyinaga kera twataye uko umugeni turabana twagendaga tubyina inyuma y'umugeni n'imodoka yatsimbura mukabyina bayino bakagenda bayivuza bazina kugira ngo batabarokore bakoze ubu kandi umuntu azaba ati umunsi ndi umwe ndarya wavuze ko abasore b'abapagani bajyaga bavuga ati genza nzashaka umukobwa w'umukristo hari n'ubundi bukwe ngarutse ntibagira keya nziza cyane bagira keya nyinshi bagira keya utashye ubwo biruka gutangira kumva nakuzura umwuka wera korari irimo barimo babyina turahaguruka turaririmba amakorasi korari ziraririmba ibintu biraryoha bigenda neza habamo ijambo ndavuga ni ubuntu uribuka ubukwe twatashye ku Kamonyi cya gihe tugahimbaza Imana korari irimo ihimbaza twinjiye mu isaba irimo ihimbaza ibintu bishyushye wumvaga ibintu ari morale kabisa ubukwe bushyushye busurutse bundi bajyaga bashakamo cyangwa bagashaka n'abahanzi akavuga Imana akinjira umuhanzi ari kuririmba indirimbo ishyushye nyine
ariko reka babwire reka mabwire ikintu kiza uzi kujya kubona ukabona umugeni uri natireri wambaye neza wikwije agasatsi ke yagasokoje neza kameze neza nta mameka ari natireri ko ngumva yambaye neza yikwije ntiyambaye ubusa abamuherekeje nabo bahambaye neza bafite imisatsi ya natireri marenye ahagaze neza ni natireri nabo ubu bona biryoshye noneho harimo korari harimo n'umuvuga muto ni Imana itubwira itubwira ko ubu bukwe bwo mu isi tubona bushushanya ubwo mu ijuru yego none niba ugiye gukora ubukwe butazashushanya ubwo mu ijuru ubwo sinzi buriya bukubwo ubwo bukwe bukoze sinzi uburyo Imana iba iri buburokarizemo ubukwe butandirije reka rero mbabwire ikintu gitera abantu b'iyi minsi gukora ubukwe nyine nk'ubu ngubu nyine buteye isoni n'agahinda ikintu kibitera cya mbere umuntu araba yarakandagiye mu ishuri niba ari umukobwa cyangwa umuhungu bakandagiye mu ishuri babanye muri sosiyete n'abantu batandukanye biganye n'abantu b'ibice bitandukanye noneho niba afite n'akazi akorana n'abantu batandukanye badahuje ukwemera n'icyo cyangwa no muri sosiyete ahantu hose agenda n'icyo afite inshuti zitandukanye nyine zitandukanye noneho we muri we agatekereza akavuga ati ku munsi w'ubukwe bwanjye bano bantu nyine tudahuje nyine aba bantu abo twiganye nabo abo dukorana nabo ngomba gukora ku buryo mbemeza ku buryo bataza kuvuga ati njyewe ndi umuturage biteye isoni n'ibiki byose ni icyo kintu gito hanyuma se iri jambo ukaba uriciyehe rivuga ngo kwifatanya n'ababi byonona ingeso iyo umuntu yamenye Kristo hari ibintu agomba gutandukanya ubu maze kugira amaso yo guhishurirwa ukamenya icyiza n'ikibi wabikora kugira ngo abantu bambone neza nzagaragare neza mu mafoto hari umuntu ubikora gutyo kuvuga ati ifoto yanjye izajya izajya bitaniye he n'ubwibone ubwo ni ubwibone ujya muri iyi minsi ku buryo muri iyi minsi aba bantu ujya gusanga ugasanga niba ari umukobwa yagiye gufata abakobwa bo mu kigero kimwe bafite ubuyobe cyangwa bafite imibiri yombi ariko ukivuga ibyo sora ukivuga ibyo hari ibintu byinshi turi buze kunenga tukaza no kureba icyo twakora nk'abakristo ubukwe bw'umukristo bukwiye kuba bumeze bute kuko hari ibintu bimbabaza pe bimbabaza kandi birababaje bibabaje itorero bibabaje umukristo wese ku isi umuntu asigaye bireba kumva biteye ubwoba kubona umuntu w'umukristo aho yagafashe bagenzi be muri korari babanaga mu murimo ngo abakoreshe umurimo nabo banezerwe bamenye ibikorerwa mu birori bamenye uko nabo ubutaha bazaba bayoboye ibirori byabo ugasanga agiye kuzana abantu bataramenye Imana bafite ingeso zitari nziza wenda se tuvuge na discipline cyangwa se doctrine itorero ryacu rigenderaho ugasanga wapi ntibihuye reka rero mbabwire akantu gatoya reka mbabwire kuri icyo ngicyo kera higeze kubaho ubukwe umukobwa aragenda azana abantu tubivuge bafite imisatsi azana abantu bafite imisatsi basutse banadefirije ukuntu n'amaherena ngo baje kumufasha hari uwari gukora kuri table d'honneur hari abari baje ari abafiye icyo gihuze ko ubukwe bamubwiye ngo nudashaka abandi bantu ntabwo buraba niko byagendaga n'ubwo ya mbere barabahagarika ubu ngubu niba ugiye muri serivisi urasanga abari ku guseriva inzara zabo nyine ukabona ntabo ari bo muri ntuze ntabwo ari ukavuze ubukwe nje ngo nuko umuntu w'umwatepe abari ku biganye areba abo bakorana ndabona atari abo mu nzu yacu cyangwa se atari abo mu muryango wacu w'abana b'imana bo muri adeperi uyu muntu twaje gushyingira n'uwo mwaje gushyingira n'uwo tuba twashyingiye nawe abasa nawe buriya rero hari ikintu aho ngaho navuga hari igihe abantu ushaka kumva turi kuvuga buryo bakagira ngo ntabwo dushaka ngo ubukwe bugiye bubaho umuturage kuba uri nati rero ku Imana yakuremye ni ubusirimu burenze uzi ko mu minsi iri imbere mu minsi izaza abantu ntibakomeza kujya bihindura uzajya usanga umuntu uri nati rero kumubona ari idorari azarabura n'ubundi uzamushaka uzajya ugenda mu nzira uvuga uti reka ndebe umuntu uri nati rero ku Imana nureba usanga umuntu utaradefirije arasutse utarisize muze yatoboye amatwi yasize inzara ziragera hano usange kubona umuntu uri natire n'ibi ariko reka mbabwire kandi n'ukuri Imana ikunda nubwo turi kuvuga ibi bintu nibyo biteje ibyago isi cyane pe kuko mu Bisiraheli iyo batuganaga umuco wo kwivangavanga n'abandi mahanga habagaho ikibazo gikomeye buratwa abantu b'Imana
dutangiye kujya mu mico itari myiza dushobora kuba twatera imana umubabaro wo guteza ibyago igihugu guteza inzara mu gihugu guteza ibihe bigoye mu bantu kubera ku bwoko bw'Imana iyo bwakoraga makosa bugatandukira uwiteka yajyaga amanura ibihano byo kubuhana hariho bivanga reka mbabwire bene da hari ikigisho nawoze nkurikirana Joseline kare Joseline hari ndamusuje n'umukobwa mwiza turamubajya natwe ibi turi kuvuga njye ahunda kumva nawe akunda kujya bikomoza habwira abantu hari ibintu byitwa ibirori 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 bitegurwa ibirori mutegura amakwe ama bride shower anniversaire za baby shower za bride shower imipira imbuga nkuranyambaga ibi bintu birimo imbaraga ikomeye y'ubusambanyi aha si bose ariko haraho satani yinjira si nkubujije kwishimira anniversaire wujuje imyaka yawe si nkubujije gutegura ubukwe si nkubujije gutegura bya birori byose ariko abana b'Imana muri ubusima bwo kwishima no kuneserwa babibamo bate ni gute abarokore bambara iyo bagiye mu makwe ni gute ubusima bw'abantu bizera bugaragara mu birori munyikirize amen Yesu we munyikirize haleluya amen mu birori by'abana b'Imana bitwara bate hari ibintu byantangaje muri iminsi kugira ngo ubone abana b'abakobwa bambaye bikwije mu bukwe biragoye bano bafiye donere bacu ukuri birakomeye nk'uko w'ubusambanyi winjiye henshi ariko turi inginga nyiribiremwa ariwe Kristo uyongere imbaraga mu itorero rye. Ese ababyumvise munyikirize amen. Biragoye kubona abana b'Imana bambaye bakikwiza mu birori. Igitangaza gikomeye. Bene ibyo tubyigishije abantu bavuga ko dufite inyigisho z'inzaduka. Ariko umwuka no mubiri birindwe bitabaho umugayo. Ego. Munyikirize amen. Ibirori by'abana b'Imana bigomba kuba bimeze bite. Iyo ngiye mu bukwe ngenda nambaye gute? Mbese ngaragaza Kristo. Iyo ngiye muri anniversaire murabyibuka ko rumwe mu rupfu rwambabaje muri Bibiliya ni urupfu rwa Yohana umubatiza uziko yapfuye kuri anniversaire uziko yari isize anniversaire ya Herode yapfuye kuri anniversaire barimo bararirimbira Herode ngo happy birthday to you happy birthday to you Yohana yari ari ku rutonde rw'abagomba gupfa dufite ikibazo cy'uko abarokore benshi ubugingo bwabo busigaye mu birori ariko nyiri torero atabarisha imbaraga zikomeye. Ese hari abantu banyumvise ngo banyikirize amen. Mu birori ni habarokore benshi banywera inzoga. Umuntu umwe ukomeye yagiye mu birori ibirori byateguwe n'inama ikomeye akora umurimo runaka mu itorero ntavuze atazagira abantera amabuye. Hanyuma agezeyo asanga bene wabo bose biteretse inzoga. Batereka tuze turebe mwene ntuze wo muri rya dini turebe ukuntu abyitwaramo bategura inzoga ameza yose niwe wenyine wari umurokore wari urimo protokole rero hari ukuntu zitegura bitewe n'ibyiciro by'icyubahiro umuntu afite bakandikaho izina rya titre ufite bakanagutegurira ahageze asanga bashyizeho inzoga ngarai araranganyije amaso abona niwe mu Kristo wenyine urimo aravanga mana iki cyaha cy'uyu munsi cyo kirengagize ariko singiye kubimbwa muri aba bantu uyu munsi ho wihangane ariko singiye kuba uwo ntashaka kuba we bamugezeho batise urafata akahe ti mupfundura ko gako aragapfundura arakanywa cyo nkundira bene wacu baratuzi ngo barangije inama barambwa bati yewe burya nawe wabishobora kwabihashyize ngo tugerageze agakiza kawe none biranze ubugingo bw'abizera benshi buguye mu birori ngo banga kuba abantu basuzuguritse ariko ndabingingiye torero ngo Imana ikomeze imitima yanyu
musiga wa mwa bakobwa mwitsu kandi murabona ko Joseline numuvuga gutumwa mwiza rwose atangugira rwiza nawe yambara ni kandi nta sebetse ngo nese ubu natameze neza natameze neza ariko bakurikira cyo kerero kare ari mvuga ngo Imana ijya gukura abisiraeli mwe giputi bajyana muri Kanani ikababwira ngo dore Yosuwa arabajyanye azabagezayo nimuhagera muramenye Imana yamye nimuzivange nandimo ngo mukurikize iby'abanyamahanga bakora muzaba umuko nabahamagaye muzivange kuva na kera Imana yanze kwivanga none twe twivanze n'abanyamahanga nicyo kibazo cyacu bwami abanyamahanga nibo bari kuduseriva abanyamahanga nibo batugaburira niwe wambere marene ukamuti wo urambera marene uraba nyine nta muntu urabimenye itore uva miryo byose kandi ntabwo urabikwiriye uri hari ikintu umuntu yakakuba ngo ati uyu muntu n'umurokore ko bakabuta hari bagati turabizi ko Imana yabifuha turicara twitegereza aho barangiye turahwava nakijije ariko nta muntu ashaka kukurebera mu mukwe kwa Kristo ariko hari cyo nifuza kukubaza Beatrice reka mvuge iki ngiki buriya kwigabura umuntu ashaka kuza yasutse afite menshi n'amatirete bari muha none se niba batari muha ku munsi we w'ibirori umunsi wo kuvuga ubutumwa buriya uri abari umunsi wawe ku giti cyawe wo kuba ugiye kuvuga ubutumwa ni wowe ugiye kwamamaza Imana ni wowe muvuga ubutumwa uhagazaho kubwo urugamba warwanye kubwo intambara Imana yakurwaniriye umunsi wo kuguhemba ikaguha igihembo cyiza umugabo mwiza cyangwa umugore mwiza nibwo wagakwiye gukoza Imana isoni nge ndu umukristo zahora ndiwe mu bintu bingahe tekereza ibintu byose mu rugo rwawe mu bana bawe mu miryango yawe ibyo wanyuzemo ibyo uri kunyuramo ibyo uzanyuramo mu bintu byose ngageze ryari kugupfa batisa nibaguseka mwari muzi ko tugomba kwabarokore kugeza ubwo baduseka ntidukwiye kwabarokore bari modere abantu mbese bemewe bakunzwe bakomerwa mashya yaravuze ngo naho igihugu cyose tekereza igihugu yo mugiye gukora ubukwe muragwa isanga umukobwa yari umurokore cyangwa umuhungu umunsi ubukwe agahamagara abadayimoni b'uburyo bwose agahamagara abazimu agahamagara abaterekera agahamagara abambaye ubusa ibintu byose bikaze wiwe akavuka bati ewana munkuremo imyenda mfite ibitugu abantu batari bazi mfite amabera atarazwi muyatugarike ngenderaho muhamagara imandwa zize kumbyinira muhamagara karahanyuze haze nuko birangiye nyine iyi niyo nyiturano yo kuba ugiye gushaka ngo ni mu bishingiranwa ujyanyemo n'imandwa ujyanyemo n'ibinyoma abavuga amazina y'inka zidahari njyewe nabwiye umukobwa wanjye korari isoko y'amahoro wa mukobwa naje kumushingira niba mukimwibuka mperuka hariya mfite akana k'agakobwa ngira umukobwa umwe naramushyingiye mu minsi yashize ubu yubatse urugo namubwiye nti rero nakubyaye urumwe ugira muri umwawe ugira mukuru wawe none umukwe burabaye washatse ukuntu mubishingira ngo ujyanamo n'Imana tugende mw'abadayimoni b'ibinyoma mbwira umukwe wanjye uzambe uzankwera inka cyangwa ntaza ntazo ubwo ntazo sinzigere mbona umuntu uza kuzivuga amazina ntazi hari nuzizana ukazishyira hariya uzaza uvuga amazina yazo kuko inka zigira amazina ariko niba ntazo sinzigere mbona ikinyoma kiguherekeje mu bukwe ngira abavuzi babandi bavuze abavuga umusango abavuga amagambo ndavuga rero ntuzaze kubesha ngo umwana agiye kwiga ngo ntari nahangaha ngo yabaye masera ndakwisinshaka ikinyoma sinzabona umuntu wambaye ubusa wambaye imyenda y'ukoza soni yanziye mu bukwe sinzabona ibintu biturika bya bintu bajya baturitsa by'ibiyoga ngo birimo arukoro nkeya ngo bagituritse kibirufuru sinza kibone mugo bwanjye ibimbabwira ubukwe nushaka ujye kubureba niko bwari bumeze kubera ko nzi ku rugo rukomeye bya bintu byose biba ku munsi w'ubukwe ntacyo bimaze birangira uwo munsi vana badayimoni muri ubu bukwe sinzababonemo umwana aranyumvira umwana ataha ubukwe bwiza bamwe mwarabutashe mwarabubonye nabubwira nti humura Imana izakugirira neza umuntu akagwa ku munsi w'ubukwe ngo masenge ngo yabyanze ngo marene yambwiye marene uyu yaramuze ngo ngende umukristo nzahora ndiwe mu bintu byose ngeze naho igihugu cyose cyanseka
nge mbona ibirori byera byejejwe by'abana b'Imana buriya biba bimeze nk'igabo ari igiciro bitatu abantu bundi ni umuhango wera mu buzima ari ivuka ry'umuntu icyo ni ikintu gikuru ubundi wavutse kuri abagiraga ubunyano habaga ari umunsi mukuru yabaga ari ikirori gikomeye cyane akabaho igihe kintu za cy'ubuki icyo ni ikiciro cya kabiri kigomba kuba ari ikintu gikomeye cyane kivuga ubutumwa cyamamaza ubutumwa bwiza gituma ubwami bw'Imana bwangu ikindi cya gatatu ni ipfa ry'umuntu umunsi w'iherekezwa ry'iwe ni ikintu gikwiriye kuvuga ubutumwa abantu bakavuga kuko usanga kuri iki gihe umuntu arapfa akavuga ngo yari umuntu mwiza ngo yafashaga abantu ugasanga abantu anabivuze bitanahari uyu munsi basigaye bahimbira umuntu neza bakamubeshyera ibintu bikajya aho ngaho kandi bitari bikwiye ariko nuko aba yarabayeho mu buzima budakwiriye nyine buteje ariko wabayeho mu buzima bwejejwe ugakora ibintu bikwiriye wagatashye kuko umuntu avuga ngo iyo umuntu yabayeho muri ubu buzima yafashije abantu yafashije imfubyi yabayeho nyine akunda abantu yabayeho avuga ubutumwa yabayeho ari umukozi w'Imana ariko uyu munsi basigaye babivuga bakavuga umuntu bamubeshya ni kimwe n'umunsi w'ubu umunsi w'ubukwe kwa kundi ibintu by'amakado bitangira ni ujya kumva ukuntu nyine umuntu aravuze ati kanaka twariganye yari umwana mwiza ibintu nk'ibyo ngibyo ukajya ugataha ku muntu ariko se hari igihe utaha ku muntu ikintu kidahari Dega uyu munsi umuntu ushaka kudukurikira yinjiye mu kiganiro cyacu none agomba kumenya iki turi ku ijambo riri mu bahebura mu Baroma turi ku ijambo riri mu baho turi ku ijambo riri mu Baroma ibice 12 umurongo waho wa mbere umanuka hasi n'uwa kabiri wenda hari amagambo agira ati ndabinginga kubwa imbabazi z'Imana kugira ngo butange imibiri yanyu ibi bitambo bizima byera bishimwa n'Imana niko kuyikorera kwanyu gukwiri kandi ntimwishushanye nabiki gihe ahubwo muhinduke rwose mugize imitima mishya rero urumva kwishushanya nabiki gihe niko kandi twe turavuga ahubwo nabonye ubukwe bwo kwa kanaka ntiyitaye inuza sengera mucaca oya maze abakecuru basigaye bataha ubukwe bikabashobera bakabona ni nk'ibintu batamenyereye batazi nari mfitemo utuntu ndimo nkora hari abandi bana basenga bari banze n'ikitegerejo babazanira inzoga bari mu gikari ngo baragura ati ibi bintu ni inzoga nimwe abana bagati nimwinywere kandi rwarugo rw'abakristo bose bakivuga bagiye kera cyane n'abantu utatekereza ko wakwinjira inzoga mu rugo ngo baravuga ngo ni mu abana batoya muduhe fanta ati mwakwinywere murabiki babona ndatanze bati ni muhe betamwe nitubona bimweye twese turamwe njyewe uwo mutego babimbwiye inyuma bati buriya twaguteza umutego we ntiwabimenye umuntu yaraje aranegama ngo beti ngo akira fanta wenda ndetse ngo sinywe izo nzoga mu mbanje izo nzoga imbere ntabwo njyamo inzoga niko nababwiye hari mu gatondo ariko ni njye muturimo bahita bose barebana ndigenda hashize iminsi rero ngati buriya twarakugerageje twese twahise tuvuga ngo ngo beti atanyweho ibintu buriya ni inzoga ntabwo tuzimwe reka nkubwire beti niba ngo nguyonka ngo bose bari kubi oya reka nkubwire niba twiyemeje gukizwa ntidukizwe neza ingingo zacu zubahisha imana ibikorwa byacu byubahisha imana ibirori byacu ibyo kubahisha imana hari ikindi kintu mba ndimo hari ikindi kintu ngaye mu byukuri niba uvuga ngo umurokore warakijijwe ngo wakire Yesu nk'umwami n'umukiza usengera muri ADPR yuko mu mabwiriza yabo niba nk'inzoga ni gute utinyuka gufata inzoga ukazizana mu birori byawe njyewe buriya niba nta nk'inzoga sinshobora no kuyikugurira nkuhereza uburozi namaze gusobanukirwa neza ko inzoga zandimbura Imana itemera bakoresha ijambo rivuga ngo ni ukugira ubwenge ngo ubwo urabona waba ufite sobukwe ngo ukamuha ayo mazi ngo cyangwa iyo mito hanyuma uvuge njyewe icyo ntarya icyo ntanywa mbese umuntu aba yarakijijwe niba yuko nkijijwe akabazi neza yuko nta wizo nzoga yinjyana mu by'inzoga simubujije kuzimwe we nazimwe kubera ko wenda ntarahishurirwa iryo banga rujya gakiza ngo amenye neza ko inzoga zitemewe sinamubuze ariko ntabwo nge nazi gusengerera uje no mu rugi wanjye ukasanga mu rugi wanjye kwambira ngo inzoga ntabwo ushobora kuyikura hari no kugira inama ngo niba utayimuguriye nyine rimwe ngo muhereze amafaranga ngo agende ngo ajye kuyigurira nyine ngo ntabwo naburiya ni ubufatanya cyangwa uzi yuko ayo mafaranga ngo dinse nyine ngo umuhaye amafaranga ngo najye kugura ako kayoga n'ubundi ntawe bitaniye no kuba uri mu buriyo kandi ni ukoresha mu rugo rwawe nicyo umwakize yataha nyine muye agakora mu turacyari mu gihe cyo kunenga turacyari mu gihe cyo kunenga ibintu tugira ngo turebe uko
twagorora ibi bintu cyangwa se tukareba umurongo byagakwiye kugende kunyuramo umurongo byagakwiye kunyuramo mwebwe ko muvuza aka kantu ngenda bwo ngo mfite ibibazo byinshi bitandukanye bibabaje kandi biteye agahinda ku bintu bijyanye n'ubukwe kugira ngo nudukurikiranye ukurikiye Baragwa Family TV yaba ari umwana mu gakiza yaba ari umuntu se wari usobanuka ibintu by'Imana akabona byarivanza amenye ko nubwo bimeze bityo Imana itahindutse kandi Imana yacu itagihinduka ubundi ikintu cyabagaho cyo gupima abakobwa bimeze bite byabaga ari ubwirinzi byabaga ari uburyo bw'umuco mwiza ariko uzigushuka umushumba ugashuka umupasteri abantu bakaza imiryango ikaza baguherekeje ngo baje gusezeranya ngo umukobwa n'umuhungu kandi ari abagore n'abagabo bakabeshya Imana bagakorera iryo kosa ikintu cyo gupima byagenze bite ko ntacyo nkibona none se ni gute umukobwa ubona asezeranye ariko wajya kubona wabona hashize nk'amezi 8 arindwi ukabona arabyaye mu buko Imana butandatu yambwiye bwabaye buba mwitorero yarambwiye ngo buyiteye agahinda n'ubukwe bwa gatatu ubukwe bwatashye abantu babukomera amashyi kandi bwaramaze kurangira cyane cyane ko system yitwa speed governor yarabikemuye ubu gutwita n'ubuturage tubaje nyuma baraburangije tuvuga ngo yari yarabitubwiye bati mwagiye mu mbeshyera ko nta makuru nabitangaje basiteri nawe kubera ko nta n'inzozi akabiha amasakramen tukabajya inyuma tubatati batambutse neza murabireba naho abagenda nijoro abo bagenda ubu hari abantu benshi bafite ibibazo bajya banabimbaza haruherutse kumbaza ati ko mfite abana babiri umugabo tubana mu murimo w'Imana kandi umugabo wanjye akabazi yuko arabe aba naraye ndose ngeze mu rukenyero ndi kuzemo ndabigenzane naratokumbiye mwameza amababa ubu nariye karungu nta kindangaje umva mvanaho iby'ubwiza n'uburanga mvanaho iby'amaguru n'amataye mvanaho iby'inzoga zadutse mvanaho utubyiniro mvanaho indirimbo nta muntu usambana ngo aririmbe nta muntu usambana ngo yigishe nta muntu wiba ngo ajye ku ruhimbi nta munyamujinya wurira hano nta muntu wikinisha ukwiye kuzamuka aha nta muntu uriba pornography ukwiye kuba muri worship team kamuntu ara kuri telefone ndika message z'ubuhehezi kuri WhatsApp ukwiriye gutanga ngo agere muri sentari acurange yemwe bakristo mwe toro ry'Imana ndababujije ntimuzonge ndashaka kumenya niba abantu bakuru mubyumvise abantu bakuru usibye ututwanda turanga abakuru mubyumvise baramaterani ruteranye barabigisha bagutambutse imbere barabahanuzi bahanuye barabanyamasengesho basenze bari indirimbo zarabikanse zaririmbwe bari ibyo bintu byose byagucikiye mu mutima rien ne change erega niho twaje kuva kare abantu basigaye batagitinya Imana ibyaha byo hafi ya byose barabyubahutse twabonye umubare w'abantu basigaye bagifite ubwirinzi nyibake cyane none se soso reka nkubaze gato ubundi koko ubukwe bw'iki gihe kuba Kristo butandukaniye he n'ubwo abapagani kubera ko impamvu mbivuga ibi bintu nuko uko byagenda kose dukwiye kugira itandukaniro kugira ngo umupagani agire icyo kwigiraho bibiliya iravuga ngo nta watereka itabaza ari twikiriza intonga hirya bari kimuritse abantu kandi nanone hari ni jambo birivuga ngo mu rumunyu wise ngo mbese umunyu kayutse ya nuvuga ngo umunyu urashize mu buryo ntacyo washira mu buryo umunyu abantu rero bameze nk'umunyu wa kayutse ahubwo babaye nk'agasukari urabona isukari ahantu hose uyishyize incishi zirataka nuvuga ngo mu banyamahanga abantu babaye agasukari kandi ubundi ijambo ribarirwa ko tugomba kuba abamoturi mu mwuka none se peti aha ngaha rero hari icyo nibaza
nageze tuvuga dutangira ikiganiro ko twavuze ngo mbese ababyeyi b'abana bakoze ubukwe nizihe nama bagakwiye guha abana babo ubundi nk'iyo umubyeyi yicaye hari akabona umwana we mu miteguro bateguye harimo inzoga kandi umubyeyi ntekereza ko akenshi baba ari abantu bakuze iki kiganiro turi gukora ku bantu bakuze bamaze iminsi mu murimo w'Imana bazi neza uko imyitwarire yabaga imeze nuko twagagombaga kuba nk'abakristo tumeze uko umukristo yabaga hagaze yabaga ari umuntu wo kwifuzwa umuntu wese yakubona akavuga ngo mbonye umukristo ubukwe n'ubwo abantu b'Imana nange numva nshaka kuzaba umuntu w'Imana numva nange inkozi ubukwe nakora ubukwe n'umukobwa ukijijwe na numva rwose niyo nabona nange umusore ukijijwe uyu munsi aba babyeyi inama mubona baba babiganiriyeho baba babyeyi inama ese ibintu bibaye bo babifata gute reba nawe nigeze gutaha ubukwerega ahantu abantu bagenda baceza ese indirimbo z'Imana zarashize ese korari ziba zidahari ariko uzi ko mu bukwe bwa kera ubundi habagamo n'ijambo ry'Imana abantu bakiga ijambo ry'Imana mu mwanya muto rega ijambo ry'Imana wari koresha iminota 5 cyangwa 10 ubukwe bw'iki gihe iyo barangije kuva kwa pasiteri mu isezerano ikigoroba uhita uyoberwa ibintu bibaye bashobora kuza bambaye amajipo adasatuye ariko ikigoroba ukibaza inzembe ziyasatuye zivuye he bahise bayasatuza ese baje bazanya amakanza abiri bahise bashyiramo nasatuye noneho nkibaza ubu si ubwibone si ukwiyoberanya ese niba ubikinze pasiteri Imana yo ntabwo ikomeza kureba ntabwo abantu bagitinya Imana nicyo kibazo gihari gikomeye ahubwo abantu bashaka yuko abanyamahanga babashima ikindi kintu mbona ntabwo umuntu akivuga ngo ese ko nakijijwe indangagaciro z'umuntu ukijijwe n'izi cyangwa se ngo abantu bavuge ikintu nafashe reka nyigundire ese harimo kirazirazi nimureke tugume ku bintu twiyemeje niba wariyemeje umurokore bigaragare kandi ntabwo uzabikugaye nawe pe niba ucuruza ifu ugomba gusana n'ifu ariko byo rwose niba ucuruza amakara ugasana amakara bigaragare niba uri umukristo usenga senga bigaragare wewe bajya mugatura umusa no ku munsi wawe w'ubukwe no ku munsi wawe w'ubukwe bavuga atarimo kukwanze no kogosha imbohe ntabwo ndi bwogosha imbohe ariko ibi bintu nubwo turi kubivuga ntabwo ari ibintu byoroshye kuko bigira ingaruka n'imivumo ibikurikira mbese beti ntaraguca mu ijambo kera ibyo bintu bitarabaho sibyo ibi tubona bitaraba ni bangahe bakundaga gukora amadivorce cyangwa gusenya bura rero iyo ugiye gukora ubukwe umunsi wawe wo guhesha Imana icyubahiro ukayigayisha Imana nayo hari ibindi bibonye hari ukundi kuntu ibikubonye naho mu bakizwe havukaga utuntu tw'utubazo abakuru b'itorero bajyaga mu buyobozi bakabafasha aho bati ku ruhande bati wewe wakoze amakosa saba imbabazi uwatahuweho amakosa yasaba imbabazi mugasubira mu rugo kandi nabwo ntabwo wahukaniraga kwa mama wawe wajyaga kwa pasiteri ubundi wowe wagiranaga ikibazo n'umugabo ukabonera kumenya nabo ukijije cyangwa kwa mwarimu akaba ari kugarura mu rugo kubera ko kwahukana ni icyaha no nyine kugaragaza ko usebesheje umuryango ubitse kwa mama kwa papa aho kujya kwa mama no kwa papa wajyaga kwa pasitoro ubundi na mbere yose aba pasitoro n'abarimu nibo bakiraga abagore bagize ibibazo n'abagabo beti reka aho mbivugeho dufatanye wenda umuntu ashobora kuba mubana akaba ari mubi yakuhemukira
kunyaruka ukagera mu rugo mu ruhande rwo kuba muhunze si ikibazo ariko ukirindiriye ababunga cyabakabaganiriza kuko wenda turi mu mugi cyangwa se ni mu gihe cy'iterambere ushobora gusanga ukuvuga ngo ubunajya kwa pasteli habagara ahantu hanini none rero ndifuza kubaza Roza ndashaka kubaza Roza cyangwa se uwansubiza ikibazo ambwire ni gute twagorora ibi bintu mu ruhande rw'abakristo ubukwe bwejejwe ubukwe bw'abakristo bukwiye kumera bute Beti yaduhera hasi cyangwa mama mahoro buri muntu wese akagira icyavuga gikwiri muri bya bice by'ubukwe mwatubwiye umukristo akwiye kwifata ate dore rero ngewe ikintu navuga mu byukuri ubukwe bw'abakristo bugomba gutandukana n'ubw'abapagani aho turi kumwe ngenda byemeye ibyo turi kumwe ni ku munsi wawe w'ubukwe ku munsi wo gushyingiza umwana ku munsi wawe wo gushyingirwa ku munsi w'ibirori Imana igukoreye byakagombye kuba umunsi w'igitangaza ku buryo n'ijuru rivuga ati Beti yakoze ubukwe bikamenyekana mu ijuru abamarayika bakavuga ati habaye ugatumiramo Imana ariko uzi yuko buriya ubwo bukwe wakoze ugahishamo Imana icyubahiro ejo bundi nugira n'ikibazo kubyara wenda n'uhita ubyara uzahabwira Imana ati Imana ko naguhaye umwanya wa mbere mu bukwe bwanjye kuzi yuko twagusenze tukagira gute uzahamagara Imana bikunde oya wahamagara n'abakozi b'Imana bagufashije muri bwa bukwe baririmba cyangwa se n'uwabwirije ubutumwa bwiza akaba ati nyamuneka ngwino ndambureho ibiganza dore ibintu biragoye uzambwira niba ku munsi wawe w'ubukwe aribwo wafashe ukiyambika ubusa ukihindura uko utameze ukagira ahubwo ugahamagara groupe zisigaye ziriho ziririmba zambaye ubusa n'utuntu twicunda harya n'incunda abaguherekeje ukaba ari kubona kubambika ubusa ibibero bigiye ku gasozi uri mugayisha Imana waretse kuvuga ko ari ku munsi w'ukwe gusa ahubwo ndavuga wowe reba korari ivamo igasimburwa n'abantu hari abantu b'amagroupe basigaye baba bariho ntabwo tubarwanije ako ngako niko ni drama team yego ku munsi wawe bumve nicyo ndimo mvuga ndagira ngo ngere ku mwanzuro ku munsi wawe w'ubukwe ubabaje ahubwo ubaye umunsi wo gutera Imana agahinda urayibabaje usanzwe utanywa inzoga waraziretse warazihannye ahubwo ni wo munsi ubonye wo kugaburira abantu inzoga ubahaye ibizira urabizi neza yuko inzoga ntuzinywa urabizi ko bitemewe kuzinywa noneho ibyo utanywa ibyo ufashe nk'uburozi utangiye kuroga abandi ku munsi wawe w'ubukwe ku munsi wakagombye gushimira Imana uri muri ica abantu none se urambwira ko icyo kibazo ejo bundi nuvu ikibazo nikivuka ku munsi wawe w'ibirori waragayishije Imana ukayikoza isoni nuye hamagara ikagutera umugongo uzavuga ngo Imana yanyihore kandi ejo bundi nugira ikibazo mu rugo bikagorana wenda ukasanga uwo mubana hari ingeso imwanze itari isanzwe Imana izavuga ati nzabakina ku mubyimba icyo batinyaga kibagezeho kubera ko wagayishije Imana umunsi wawe w'ubukwe wiyambitse ubusa wandika ubusa abaguherekeje uzana inzoga mu birori byawe mbe gusebya Imana wanze kugaragaza Imana icyo gihe rero nugira ikibazo nuyihamagaza nayo hari igihe izigirira gutyo kwihorere ariko nkubwije ukuri ko nugambira ukavuga uti ngiye ngomba kubahisha Imana kuri buri kimwe imyambarire uko nahamagawe ibyo kunywa ibyo kurya abazakora mu birori ubukwe bwanjye buzaba ari ubukwe bwubahishije Imana kubera ko nayimenye icyo gihe nunayitabaza Imana izaza nutangira umushinga wawe si nk'ibi ngibi bavuga ngo ni bya bride shower si njyewe ntabwo mbirwanyije baba ari uburyo bashyizemo kugira ngo baganirize umukobwa bafashe umugeni basa n'utwo dukoresho ariko uko numva yakagombye gukora niba bashyizeho icyo gihe none se ari amarobe donui urumva ibyo ari ibintu kuko babikwiye ni ibyo byo kwambara nabi si ibyo nibambare neza wenda bambare ibara bashatse kugira ngo amafoto yabo azagaragare neza ibyo ntacyo bitwaye ariko byibuze nibagira umwanya uhagije wo gusenga bazane ibyo bikoresho bazanye bizagufasha azajyana mu majyambere ariko noneho bashyira amavi hasi babe hari abantu bashyize umukeka hariya bapfukame basengere ubukwe bahamagara Imana izaza ibe mu birori bijya mu matiku ngo bajye mu bintu bitagize ngo bahugire mu mutwe hejuru niba oya brother sawa wenda ntakitwaye
ahubwo nibyo gusenga umuntu abari gusenga cyategura ubuko yarasenze ahubwo gicyo ntemera ni ziriya robe dono ya nimba yo kubara ni fotozanya ntabwo ari umuco rwose umuco wa kinyarwanda wenda sinzi niba mwe mwararushije kugenda mukamenyera makuru wenda bishobora kuba ari nk'abandi banyamahanga bakuraho iyo mico ariko ntabwo ku banyarwanda birabinyarwanda Ako nari mvuze aho ngaho kuri Bride Shower ntabwo nyanze sinayikize ngo ngiyewe ndi turi kuvuga ngo byakagenze ndi kuvuga ngo nibibaye ko bashyire mu mwanya uhagije wo gutumira Imana bagira igihe cyo gushyiraho igicaniro basenge bahamagara Imana bayiragize ubwo bukwe nicyo ngicyo nashaka kuvuga naho ibyo biriya by'imyambaro byo kwambara amarobe tubibiriya nyine biriya rwose ni iby'abanyamahanga mbese ubu koko uriyambika ubusa urambara robe donwi wakayambaye uri mu cyumba utangiye kuyambara urifotoza kandi uri umukristo n'umugenzi ujyanye ni ukuri ntabwo ibi bintu bikwiriye kandi ibi bintu bibabaje Imana biteye agahinda ni uko umuntu abivuga akavuga ati uri umuturage n'ibiki mbese ariko si umuturage reka nanjye mvuge ku kintu gikwiriye kuba cyakorwa muri ino mezi ku kintu kigendanye mu bukwe bw'umukristo hari igice cya mbere kibaho mukabanza hakaba kubanza kumenyana buri bintu bipfa mu itangiro fiyansa y'abo bantu babiri miryango itarabimenya abantu batarabimenya mu guhura kwanyu uko muhuye na hariya naho mama mukwiye kugaragaza Imana ni ahantu umusore n'umukobwa bagomba kuvuga ati turi muri danje twibeshya ngaha twahasuzuguriza Imana guhura kwanyu gupanga gahunda zanyu aho muhurira uko mwitwara bikaba ari ibintu byubahisha Imana mukamenya uko mwitwe mukavuga muti turashaka kugira ngo tuzakore uko tuvuge cyero nicyo kibabaje Imana nicyo kibabaje Imana nta ukora ko yundi kuburyo Imana izayivuga ngaba abantu bahabiriza barera mbese ni umuhango wera umuhango wera mukabivugana muti turabishyira ababyeyi ariko twebwe ubwacu dukora uburinzi kubyo tuzashimisha Imana ako ka etape mvuze benshi rero bakagwamo bakagwama benshi bakajya kubwira imiryango ngo mubona namushimye ngo turabishaka kuzabana kandi bararangije gukora ibyo bagomba gukora kera kubera ko baragenda bakiganira ubundi hari uburyo bwiza nabagiramo inama igikwiriye gukorwa ibiganiro byanyu mukunda kugirana n'imipango yanyu bibaye byiza mwareba umuntu w'umwizerwa wubatse urugo akajya batiza kuko mukahaganirira cyari n'ukuntu bareba ahantu hiyakirira abantu benshi mukagenda mukahiyakirira ntavuga ngo nagiye muri geto yewe n'umukobwa afite geto ndaza muri geto ye cyangwa umusore afite geto ndaza muri geto ye biriya bintu byo rwose pe ndabasezeranije ko ibyo bintu ntabwo byizewe ijana nubwo binizewe ntiwakubona uhasohotse uwo mukobwa yahita avuga ati baraba niyo mwamutagize icyo mukora yahita avuga ati babirangije hariyo mpamvu ugiye narabihakanye rwose ku kintu cyitwa ubusambanyi ntabwo wambwira ukuntu ubusambanyi buhera noneho buhuganiriza mu mutwe ukabutegura ugategura aho uzabukorera n'igihe muzagirayo mukoherezanya mesaje zibivuga mugashaka uburyo muzagenda nyiramama wanjye tumbabare ntuzantegere moto sishaka kugenda abantu bose bandeba uzafite akavuwatire cyangwa akantu ariko nabwo karimo fime ayo mabwiriza yose ukayubahiriza kuko nyine uhanjagaye umubiri akurembeje ikindi kandi uzanjyane kure basi hatari mu ntara y'umujyi wa Kigali yego nabyo ndabyemeye ubwo ni Karongi ahwi rero igicyo cyahereye kugeza umunsi wo muzahaguruka mwerekeje Karongi kugeza mugeze Karongi kugeza mwinjiye mu cyumba kugeza mufunguye umukandara n'ibipesi y'ipantaro igira byera kuri bitatu mwokagira Imana mwe hepfo yabyo habayo n'imashini byose ukabifungura nyiramama wanjye nayo yajijije yambaye ipantaro y'ikoboyi imufashe imufata seki nashaka kirehenye amaboko yazambaye neza ivanamo icyo cyaho mbwira gute ko ngo ari ukukigwamo ibyo ubibeshya gute ko ngo ari igicumuro wacumuye wowe uguye mu cyaha wowe icyaha wapangiye ukagihe igihe kingana gutyo urukundo ukunda Imana ujya gufata urugero rw'i Karongi urukundo rwakurangiyemo ariko iyo ukunda Imana uragihakana niba mwarakijijwe mwarihanye koko ukamukunda Imana
nimumenye guhakanira icyaha. Icyo gihe ubumaze kwica isura yawe yo kuba umurokore, icyo kintu kiba cyapfuye. Ako n'akantu ka mbere nabwiraga abasore nako ni kazi kakorwa kugira ngo ubukwe buzagende neza. Niyo mpamvu mabwiye ko ibintu bipfa mu itangira. Niba mutangiranye intego nzima n'abazabagira inama mu bukwe muzazumva. Yego. Nako ni kavaho hazakurikiraho kujya kwerekanwa mu rusengero. Biriya bintu biba mu rusengero ugategura umwambaro uguhesha agaciro uzajyana mu rusengero. Aho nta bintu bikunda kuhakorerwa, aho abantu bakunda kugerageza. Bakunda abantu kugerageza ko batinya mu rusengero, uru rusengero rurera. Akandi gace gakurikiraho, dukurikiraho agace hajyamo hagati na mujyanye, hari amafami, hari abambukiye bari kure, twagiyeyo twarayeyo, hari ahagiye yajya kurara, bakabakubita chambre yanyu. N'umugore n'umugabo murarana ugasanga aho naho agakiza umuntu aratahateye. Aho naho ni ahantu mpamvu ugomba kuvuga uti hose ndarinda ntake ku buryo nzasoza ubukwe meze neza. Ahandi hantu mwinjira muri kiriya gihe cyo kuvuga ngo twagiye muri sivile, sivile yawe ukayitegura neza. Inshuti zawe urazitumira, abo mwiganye urabatumira, barose ukabamenyesha. Abantu bose b'inshuti zawe ugomba kubamenyesha bakamenya ko ufite ubukwe. Ariko ikindi bakibuka kuri umurokore, hari dogitirine mugenderaho, hari uburyo ubukwe bwanyu buteye, ndetse n'abo bifuza ko bazagukorera mu mirimo ureba mu bantu bo mu muryango wanyu wa ADEPR bavuga uti wenda hari imirimo yo mu rugo baza bagafatanya nawe imirimo yo mu rugo bose urababwira bakaza, ariko bano bantu bazagukorera imirimo abazambara bakakwambarira abazaseriva. Niba ugiye kugaburira abantu b'Imana ukoze ubukwe bw'abantu b'Imana bisaba ngo abantu bagaburirwe n'abantu n'ubundi bazima bahambaye neza, abantu bagaragaza ko ari abantu bari mu muco w'Imana, kandi nawe ubwawe ukaba uri umuntu utunganye rwose. Niba wararinze ubukwe bwawe wamwitangira aratwatangiriye ugatangira uhesha Imana icyubahiro ahantu hose ujye uhagera urebe uvuge uti aba babikora gutya, babikora batya, ibyo unenze ubaze n'abantu bakuru uti ko mwe mwantanze ngo nari ibyo musobanukiwe. Ese mu bukwe ibi bintu ibi ni mumfashe kugira ngo ntazagahisha Imana. Biremewe abantu benshi kugisha inama mu bukwe, ariko nakukamenye gusa wengisha inama n'ibantu aha. Reka mpave umve neza kandi usobanukirwe Imana ikumfatire. Nagira ngo mbamenyeshe ko umushinga wo kudusanisha n'abisi Satani yawushoyemo menshi kandi awugeze kure. Reka mpatambuke. Ijya ngurumuswa ashyiramo ibi none akakoga abenshi mubona bya bintu bakora ni abajyanama babahuye nabo. Umuntu akamukubera ko wagishije gusa ikindi kintu Beti ukiri muri iyo nama uduha umwanzuro nk'umuntu dukurikiye yifuza kubahisha Imana mu bukwe bwe cyangwa se n'undi uteganya kuvuga ngo Mana nunkorere ubukwe nzakubahisha, hari ikintu nibaza. Dukwiye no kuba twahugura urubyiruko ku kintu kijyanye no kugira inyota cyane y'amafaranga, kwipasa muremure. Kuko hari igihe usanga umuntu akubwira ati kugira ngo mbe marene uzashyiramo ibi kugira ngo nge ibi nzabyikorera. Wagakwiye gukora ubukwe bukunyuze bungana n'ubushobozi bwawe ariko bwubahishije iki Imana. Kuko benshi abo bajyanama baguha ibitekerezo bimeze bityo nuko bari bo bazagukorera ibyo byose wabyanga wabute. Ariko dukwiye kubaho turi abantu bakijijwe, yabyanga ugashaka undi. Hari n'abantu bagiye bakorera ubukwe muri nibatura ariko kubahisha Imana. Uwo muntu anakubwiye ati niba wanze ko nshyiramo ibi byanjye n'ibindi ngero amuti igenda ntabwo Imana yasuzugurwa gusa. Uzi yuko umuntu yigeze kumbwira maze kubyara uriya mwana mutoya arambwira, yari umuntu ukomeye arambwira ati rero turi gupanga kuzaza kugusura kuza kuguhemba atariko rero umenye ibyo bintu by'imitobe yawe ntuzaduha imitobe uzadushyiremo agasembuye cyangwa tuzaza tukitwaje. Ndamubwira nti rwose singiye kukubeshya inzoga zo ntuzazisanga iwanjye kandi ntuzazaziza, ntabwo ngewe se nzaguha inzoga no kuzizana ntuzibuzizana. Arangije aravuga ngo ariko se ngo none se ngo nuvuga ko ngo umuntu ngo azaza ngo ukaba umutobe. Mavuga nti ngewe ibyo uzasanga nanjye nywa nibyo nzakwikiza, niba ntanywa inzoga wimbwira ngo nzakwakiriza inzoga rwose. Reka nkomeze wenda ntange umwanzuro ariko aho naringeze ngira ngo wenda abantu bose abakurikiye baragafamilya nibyo twakuko. Hari abantu benshi rega bajya banadusanga no mu rugo bajya bansanga abantu bagiye kubaka gukora ubukwe bagiye kubaka urwo ati dufashe kandi tujya tubaha umurongo mbona abantu duha umurongo bakora ubukwe bwiza bikanagenda neza.
nubundi rero nizo nama ndimo mpabantu bahurikiye ku Baragwa Family TV kuko ari umuntu bazati suko nzabukora gute kuko wibye abonakirijwe vuba iba ari kubona mu rusengero bitandukanye n'ibya mbere twe tuzi na dogitiri na benshi ntabwo bazizi kuko ntabwo bakibisobanurirwa cyane abantu ntabwo bagifata umwanya kujya mu byiciro ngo bige pro hari giye cyabaga amakorana gahugurwa abakobwa bagahugurwa abasore bagahugurwa abamama bagahugurwa n'abagabo bagahugurwa sindenganya baba ababahugura rero ahubwo nuko umwanya baba abantu babaye bize niba n'abitakibaho umuntu agerageza kujya gushaka inama ngo mubakuru yamyansaba umurege gushakira ndamutaza fiti amugice afite ro ntabutanga cyangwa dafite ariko ngiye nkurikije uko mbize mu bukwe natahaga mbere nubwo mbono ubu hari ikintu cyari gikwira aho narengeze rende mbabwira mu kintu cya civile no muri civile ibintu byo kuvuga ngo umuntu aragenda yagaragaje imana nabibeneda ugiye ukadodesha tise yawe ugakora ikanzu nziza y'ibirori ukareka kuko ari kubyo kurwona uyu mugongo wose yavuze ati niba ari ku birori byanjye ugomba kugaragara hano sakagaragara ijipi kazamuka ku buryo ngaragaza ko ari mukugo bajya ba precise niyo ugiye kuri YouTube ugasakinga ukavuga ngo ikanzu ya mariage civile zirahari bahita bazibuka ariko wareba ugasanga nyine hari ibyo ziteye ariko habamo n'indende niba ushaka modeli ugiye ugasakinga ukarebamo modeli guhesha agaciro ukajya ukayiri ku mutayeri akaba ari yagukorera umusatsi ukavuga uti ndatunganya umusatsi wanjye uri na trade ngende n'umusore wanjye twambaye tumeze neza iyo etape ukayitambukaho mwakiriye abantu mukabakiriza ibintu bihesha imana biryoshye biba bimeze neza noneho ukavuga uti mu nama y'ubukwe biba bigusaba kugira ngo wenterivene cyane kuko mu nama y'ubukwe buriya niho hantu bapangira ntibizakorerwa mu n'inzoga bakazi naho abantu bitangira abantu umukora uko ngira ngo murabizi mu nama ko niho baza bawongere bamwe badakijijwe bose batazi ibya DP bose baraza naba bakobwa mwiganye nabo basore mwiganye kubaho bashyize kuri rendezvous baraza ni naho bakubwira bati twereka abazagukorera mu mirimo wowe ubwawe abo mukorana urugo w'Imana urabazi bari abantu mukorana ko mwaruhanye ko mwa mwaraseganye burya bari abantu bagufashije mu mirimo yawe bwase bukwe ntabwo ubukwe bwase ariko umuntu atavuga turiya mukobwa dukora ntabwo namukoresha reka njye gufata umwe wiriya utananze umuntu ashobora kukuzura mu bukwe akagukorera mu bukwe mumaze imyaka icumi mutabonana wamutumiye gusa ngo uzaze unyambarire hari n'igihe hava kwibye ni ukuroga mbese nta n'urukundo kenshi ntawe ariko baba ndi muhorana umunsi ku munsi tureke no kwiba cyakuroga ntabwo ari umuco w'abantu b'imana ikindi uwo nguwo kandi ari umunsi wawe wo guhesha imana icyubahiro fatanije urugendo rya buri aho mwa mwarasenga imana ivuga ati gukore ngo bakishyira ku zaruta igihe cyo kubuka icyo agira bakabura ko wana wo gutuma uzaze mumfashe guharura cyangwa uzaze mumfashe kujya guhaha reka reka ahubwo bagasanga ufite abandi hirya bameze nka kinzara zimeze zityo batanakijije ku munsi ubwo kuburyo usigaye urebe ugasanga ntabwo ari sawa ariko njye mba numva ukurikije kukijijwe wavuga uti abakobwa banyambarira dukwiye kubana n'abantu bose amahoro abo nabo baba bakwiye kuza mu bukwe kugira ngo bahigire nibabona hari ibyiza hari ingeso nziza babonye bizabatere no guhinduka kuko ntabwo wabaheza ahubwo icyo bakora bafite ibyo bashinzwe bagomba gukora ariko niba uvuze uti nkeneye abakobwa banyambarira kwanjyana mu rusengero ntabwo ari byiza gufata inzu y'imana mu nzu y'imana ngo ufate ngo abakobwa banyambariye barasutse bafite amamenshi bafite amaherena basize iminwa ba bakobwa baje bamwe amafoto yawe y'urwibutso ukajya ureba ibyo noneho hari igihe ugira oya hari igihe kibaho ahubwo wa muntu akazakizwa uzi ko yakijijwe bya bintu yarabikuye hakongera kubona ya foto bimutera ipfunwe kumva arababaye ariko buryo undi munsi umusoro w'umuntu wari ukwiriye kunyambarira ariko imyuze yacu dogitiri yacu uzamba hafi urabona umusoro w'umuntu uzaba uri hafi yanjye uzamfasha ibi n'ibi ariko kubera ko twebwe tuba dushaka ibintu byacu imana ibirebe ikabona ni byiza n'ababirebye bakabona twagize umuco ko dufite umuco n'abantu barayazirega nabo barayazi ahubwo nabo batungurwa no kubona muri ino minsi bitwakoze ibitandukanye batungurwa no kubona muri ino minsi twarakomoye ibintu byose bikunda nabo bari basanzwe ubundi babizi ariko numva guha umukobwa ugahamya gutyo ntabwo abo bandi babura kutakuzura mu mukobwa ubasobanura uko mpamuvugana umunsi ku munsi w'ijisho ubasobanura mu mirimo muzafashwa ukagira imirimo baho ariko hakaba n'indi mirimo uvuga uti iyi ngiyi ndayiha abantu erega nawe ntabwo uri muri irengagiza akantu nakubwiye
ikintu kijyanye n'ubushobozi abantu badashaka kunyurwa n'ubushobozi bafite babantu azakoresha ukwemereye ko azakwambari agira kugutwerera agashiramo nka 50 none ukavuga ati se ndebe umwe turirimbana muri korali udafite n'ibihumbi 5 ariko twagakwiye kwemera tugahesha Imana icyubahiro ku buryo tutagakwiye kugahisha Imana kubera impamvu z'amafaranga ambara nibo babazanye izo za makeup uzuko hari n'iyo mugenda batazi guse ariko mu giye barimo bamwambika bamusiga yanashaka guterejwa afari runaka ko yabisize yabaye gisige ugasanga umugeni aje imirimo baye gize gutya birababaje ijoro bamuraje bamujyana muri saro inzara bamusigiye netre bakiba babimukoresheje kubera ko we ntana ndumbe yarafite yo kubikora pe ariko kuko bari no kubagimbara ngenda muri saro nige wishyura akakujyana muri saro ndakwishyura ubwo buturage bwawe gy'ubukuraho ngaho buturage marene washatse ari hera kwa ati winsebya cyangwa ushaka undi marene nawe wumvikira akabantu dukwiye guhagarara ariko byari bikwiye ko wowe mu mwanya wo guhesha Imana icyubahiro ngenze umuntu umwe ukavuga Kristo tukamuhesha icyubahiro utabasha guhamya Imana mu maso y'abantu ni Imana ntizamuhamiriza mu maso y'abamarayika ameza tatashize cyangwa n'ubukwe twaragutashye arangije we yivugiye mu nama nabisobanura ubwo gatugenda ubwira abantu biwanyu ko nta kintu kinzoba nyine mu kwe bwanyu aza kwa mufanta gusa kubasaza azakora bya bifanta binini atabari kubabwira abari byo bazaza nanjye nibyo nzaza nimuza n'ibindi nzanga nzabakoza isoni mu bukwe aho bari mwibeshye arabibabwira bakora inama bagiye umukobwa arabi uwo musore ahabwa umugisha wambabariye nkaza na biriya uwo mukobwa uwo musore aha herereye ahabwa umugisha ngenzi ivumbura ubukwe ndahakare bibe nawe nonte muzabigeza ariko nibyo tugomba guhagarara ibyo twere imana inkoreye ubukwe ndi mukuru nasenze imana kera ntabwo musore rwo rwongereye kuyigayisha amutegeka imyambaro amutegeka ibintu byose umusore kuko yarakirwa kurushaho umukobwa arafite uburyo we afitemo imbaraga kuruta umukobwa umukobwa arabyumvira bakora ubukwe bwiza abantu bose barareba barishima ubwo rero usigaye unareba ubukwe ugasanga biragoye numvaga nk'izo nama niba ubukwe bugenze butyo hakurikiraho kujya mu rusengero mwagiyemo neza muri resebusiyo rero reka babwire bene data arahari ibintu none bisigaye bintera ikibazo wa murongo waba abakobwa n'abo basore baza batonze harimo ibintu mbona ngo bashyizeho umudirije bamwisaye wenda ngarutse inyuma kuri dote nabwo korari hari hakwiye ko niba uri umuririmbyi cyangwa se umukristo ku rusengero rwawe haba korari dote ndakushubifata korari ishyushyu yitumirwa ubateguze kare ubwo ituma ubukwe bwanjye muzarimbe na nk'eshatu cyangwa ebyiri nimuzitegure z'ubukwe zishyushye zizancyurize umunsi mukuru korari ntuzayishyura ariko wa mukobwa ugenda imbere yawe aho ugomba uzi uko yishyurwa buryo cyangwa umwe bakunda guhumukera muramuzi umuntu usohora umugeni uriya muntu ni ukuri ntagakwiye mu bukwe bw'abadeperi bw'abantu b'imana umugeni yagakwiye kumwe bahamagara bati umukobwa naza yagakwiye guhinguka korari igahita ikubitamo ikorasi akaza akimbagira ku mafoto bamufotora yahagera korari igaceceka ba basaza bakavuga bakakira umukobwa wa wundi wazanye uzi imbere y'umukobwa aririmba ngo ahubwo sinzi uturirimbo baririmba tw'abantu ba kera ntabwo bikwiye mu bukwe bw'abana b'imana uriya muntu mwishyura amafaranga korari yawe uririmbamo nta n'igikero uzayo izaza yicara ibikorera ubuntu ikindi wagera noneho hahandi nari ngarutse ubwo abone nahasimbutse kariya kanogo karamo gahora kambabaza buri munsi ubona ibi bintu biba biteye inkeke rwose noneho niba muvuye muje muri resebusi muvuye kwifotoza erega naho kwifotoreza naho mujye mwubahiriza imana mwifotoze mwubaha imana mukurikije ko mutandukanye n'abandi noneho niba muje hahandi mujya kwinjira korari iba yiteguye amakorasi n'uri n'abari kubyuma ibyuma byaje babiteguye mwinjirire ku ikorasi mugendere mu ndirimbo cyangwa se korasi niyo bashyiramo furaje indirimbo y'imana korasi y'imana zirahari nyinshi mukagenda kuri ritime neza mukimbagira mukareka kuko ubu basore bafite imbyino z'isi bateguye ku buryo abakobwa n'abasore bagenda muri kofutse mana aha ni muri kabari aha ni mu nzu y'imana aba bantu bakoze ubukwe ku muntu w'umunyamahanga w'umupagani ho ntacyo bitwaye ariko iyo ari umuntu wubaha imana ahubwo nibyo bintu biba bisebetse cyane ibyacu by'abakristo cyangwa ibyo muri itorero rya ADEPR ko dufite amategeko n'amabwiriza tugenda doctrine yacu ahubwo turi kwibaza impamvu ibyo twari twayiyemeje twagendaga atari ibyo turi gukora turi kuzana iby'amahanga rero inama yanjye reka wenda aho ngaho narigeze ndasoje gusa mbwira abakurikira barako family tv mbabwira ngo ntabwo ndi gushaka kubasubiza mu bintu
bya kera cyangwa se ibintu byo ngo bigayitse biciriritse ngo by'ibisivire wenda abantu bashaka gusirimuka wakoresha ibintu byubahishije Imana kandi bikagenda neza njye rero nanjye ku nama yanjye uko mbyumva kandi si uko mbyumva ahubwo ni uko umwuka w'Imana ari kumpa kubigiraho inama ku muntu wese udukurikiye ku Baragwa Family TV ubukwe duhere mu gihe cy'isaba burya mu isaba nubwo abantu bavuga ko haba hari umwanya muto ariko burya mu isaba bene data nubukwe bukorerwa iwabo w'umukobwa hagakwiriye kuba hari ibintu bibiri byagakozwe bitakorwamo byombi kimwe ntikibura umwanya bagakwiye kuba baririmba korali karirimba indirimbo imwe indirimbo imwe noneho hakabaho na wa mudije ufite indirimbo zindi zubahisha Imana ashyiramo bagenda bahagarara bitewe n'ijambo bahererekanya ijambo ntacyo bitwaye zira ndirimbo ni nziza rwose noneho hataba habonetse mu mwanya w'indirimbo korali ijambo ry'Imana ry'iminota 10 cya 15 rikwiye kubura ku muntu w'umukobwa wubahishije Imana ibiro ribibereye iwabo ikindi njyewe ndimo ntanga inama ku muntu ukurikiye Baragwa Family TV w'urubyiruko cyangwa se n'ababyeyi bajya bagira inama abandi ariko babagenzi bajya mu ijuru ku bintu byubahishije Imana ku nama Pawulo yatanze ikindi mbona mu gihe cyo kwinjira k'umugeni igihe baba bagiye kwinjira mu gusezerana burya umugeni abakeneye umuntu mususurutsa kandi nta wundi ni korali ye inezeza Imana abari umunsi w'ibirori bakamwinjiza kurya bajya baca wa mugozi bavuga ko basezeye ubusore rwose pe ubona ari ibintu biba biryoshye bifite noneho ikindi muri cya gihe bagiye gukora mu gihe bagiye gukora reception bagiye kwiyakira muri bya bihe igihe cya reception hakwiye kubonekamo korali yiteguye ikaririmba indirimbo ebyiri eshatu kuko indirimbo ntirenze iminota 7 cyangwa 10 noneho izo ndirimbo bakaziha ibihe bitandukanye hari igihe baba bari kwakira impano abantu bakahimbaza Imana bakaririmba hari igihe gishobora gucamo korali y'ikazi karirimba niba ari umukristo uba muri korali niyo kandi aba atari muri korali kubera ko icyo gihe hari ubukwe bw'itorero yutumiye korali ntabwo rwose ishobora kandi ari ivuga butumwa barimo bakora mu bantu bagiye batandukanye rero iyo bakoraga ubukwe imyambarire yabo ikaba idakabije ikabihesheje Imana icyubahiro ikindi ugasanga ijambo ry'Imana ntishobora kubura mu bukwe bwabo indirimbo yakora ruririmbamo cyangwa ku itorero ryawe habonetse abaseruka bakora ivuga butumwa ikindi jyewe sinemera inzoga sinemeranya n'urubyiruko rushobora gutekereza ko kuzana inzoga mu birori ari abantu bubaha Imana bikwiriye ibi bintu nibyo rero twagakwiye gutekereza tugakosora Solange aragira icyo abivugaho ariko dukwiye gukosora ibintu pe nk'abantu bavuga ko tujya mu ijuru tugakosora ibintu tukagira itandukaniro n'abandi bantu Imana idufashe njyewe rero ntabwo ndi buvuge ku bintu byinshi kuko mwese mwagiye mubikomozaho ariko hari nk'ibintu bimwe nshaka kugarukaho nko muri ntuza muri kuvuga ngo nka reception iki inzoga n'ibiki ntabwo byemewe cyangwa muri dore ariko hari ahantu mwirenganyije ko n'ahandi hakora inzoga ntabwo ari inzoga zo kunywa gusa zikora hariya ahantu igihe cyose niba uri umukristo utumiye nyine nk'umuntu ukamubwira umuhaye akazi uramwangaje uravuze ngo uzaze udutekere mu bukwe uwo muntu ubwiye ntakijijwe ni umupagani inzoga njyewe iwacu nyine najyaga mbona mu rugo mama kera yaratekaga inyama agashyira akamenamo agapirimusi gakeya rero nari iki gihe n'ubu rero n'ubundi niyo utumiye umuntu kuko adakijijwe asukamo agashampanye cyangwa agasukamo rikeri kuko njyewe hari ahantu nyine nabaye igihe gitoya
mbona imitekere yaho nyine ari mu gikoni n'iki mbona ko ibintu bigenda ugasanga mikeri ako nako ni inama utanze kandi wunguye abantu ahubwo urubyiruko rudukurikiye ikintu bajya bakora mu nama z'ubukwe bwabo bajya bavuga bati niba ari umuntu uzadutegurira ibyo kurya mukamubwira imyizerere yanyu ku buryo bagomba kutazakoresha bya bintu bihumanye kuko erega no kwa muganga bibaho kwa muganga iyo bari buze kugutera maraso cyangwa se umubyeyi agiye kubyara ufite uburyo bashaka kugufasha ariko buza gukenera ko bashaka kukongera maraso wenda biri nk'umugiye kigoye barakubaza usengera kuko nk'aba Yehova ntibemera ko babongera amaraso ugiye bayabuze kavuga ati nge ntabwo mbyemera kuki abarokore tudakwiye kumenya guhesha Imana icyubahiro tugahagarara ku byo twemeye ku buryo nyine niba nubwo bukwe bugiye kuba ugakoresha umuntu ni ibintu bisanzwe rwose nakazi kandi ni byiza kuko tubana n'abantu bose ariko ukamumenyesha wowe ibyo agomba gukoresha kugira ngo bitagaragara nk'ibizira mu maso y'Uwiteka kuko kenshi nyine mu bukwe icyo kintu uvuze ndacyumvise abantu bishobora kunda kubahumanira kubera ibyo kurya kandi ubuke ko n'Abisirayeli bigeze kubatega ibiryo byanyujijwe imbere y'ibigirwamana bihumanye bakabashukisha iriya myambarire y'iki gihe ngo byatumye abantu benshi basambana mu birori byaho hantu Uwiteka abateza mugiga ikomeye abateza mugiga abantu barapfa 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 baba benshi ngo kuko icyo gihe habayeho n'ubusambanyi buteye ubwoba rero niyo mpamvu mbabwira imyambarire mibi ibiteye isoni birya Pawulo yavuze burya nagira ngo ubwize ukuri ko ari nk'umurambagiza w'ubusambanyi ibiteye isoni nese hari ibintu nibirebire twakavuze urakomeza uvuge soranje rero nyine nakukantu narindimo ndavugaho nyine ndi kuvuga ngo nundi niba watumiye umuntu menya nyine uko akwiriye gutwara ibintu mugayidinge cyangwa ushaka umuntu muhuje kuko niwo muntu ushaka umubwira ari byo wamenyereye gukoresha azi ko ari byo bigira vuba ubwo ndiyo ushyizemo amarikeri cyangwa ugashyiramo champagne ituma ari gu nyine gufite ukuntu nyine yiyongeramo noneho n'uburyo by'imihire nyine bwizo nyamutetse bigashya vuba ntabwo nemeranya nawe ntabwo byiyongera rwose igihe cyose ntabwo twamye duteka dukoresha primusi n'ibindi bintu ibyo ni ibishuko bishuka umugenzi ibyo ni kubapagani nyine mivugiye niko nyine babivuga ese primusi ni ikirungo niko babisoba niko babavuga aya nashyiramo turubu niyo yanzoga yicaga abantu ikabamerera njye niyo namenaga niyo mpamvu rero nyine ngiye kugira abantu inama yuko icyo kintu bazikwiriye nacyo kucyitwara iyo nzoga ishobora kwitagaragara mu minywere ariko ukayirya mu biryo muri izo nyo muri buryo utabizi icyo kintu rero mukirinde no uretse no mu bukwe ndagira n'inama abakristo yuko niba unasohotse usohokeye muri hoteli ikomeye usohokeye muri resitora ikomeye ibyo bintu bakunda kubikoresha menya buryo cyo ukwiriye guhagarara ahantu nka hariya uvuge ngo iki ngiki ndagenzura ibi ngibi cyangwa mbanze nanagisengere numve ko ariko uzi ko ntaguciye mu ijambo ngo abashinwa bagira ibiryo byabo no mu bihugu by'amahanga usanga bakubwira ati hano hari ibiryo by'ibinyarwanda hari ibiryo by'ikizungu none rero ibyica byabaye byinshi pe kandi birakomeye koko sora uri kunkora ku maso nibyo ubundi umuntu yagakwiye kujya ahaguruka asenze icyo agiye gukora akabanza agasenga kandi akayoboza umwuka akagisha inama Imana pe komeza aho ngaho kabisa turi kumwe akubwira ngo iki kintu ngaho gikonsome ntacyo kibaye cyangwa sigaho wakwaruruka rura ibindi bintu ibyo by'inyamuka byihorera kandi ntacyo waba kuko haba hari ibintu byo kurya bitandukanye kandi warya ukamererwa neza ibyo by'inyama biri bukwanduze utiriwe nyine ibyo bintu by'inyama biri bukwanduze utabikoresheje iyo ni inama ya mbere nyine ntanga kuri ibyo bintu nyine by'icyo kurya ikindi kintu nanone ngira abantu nk'inama ikindi kintu ngiraho abantu inama ni uko muri bibiliya haranditse ngo inshuti zikundana ibihe byose twebwe hano twari turimo turavuga ari deba nyine twagize ntuza twaguye ariko nubwo twavugaga abanyamahanga ntabwo twebwe nyine tubanze kuko ni abantu
n'inshuti dufite mu inshuti zacu ntabwo dufite abantu bakiri abavandimwe ababyeyi imiryango hari n'abantu batandukanye ntabwo rero mu buryo nyine bwo kubarwanya ntabwo hano twabivuze mu buryo nyine bwo kubane ubwo kubarwanya burundu cyangwa bwo kugira gute ariko nuko twebwe n'imyemerere yacu dukwiye kugira uko duhaguruka tukagira nuko duhakana niba umuntu akubwiye ngo ikingiki kiraza gukoreshwa mu bukwe akakubwira ngo uraza kwambara gutya hakana uvuga ati ibi bintu ntibikunda niba uri umuhungu niba uri umukobwa umuhungu akakubwira mu gihe cya fiancaye ngo cyangwa muvuye mu murenge surtout nk'abantu bavuye mu murenge hari igihe umuntu akubwira ngo rero uri kubona byarangiye n'abagore uko twamanitse akaboko ku murenge rero gukiri hari inyuma ubundi urugo rugira amategeko yarwo niba tuvuga ko turi abantu b'Imana bakora umurimo w'Imana muri ADPR dukwiye kutasebya Imana mu myambarire mu myitwarire no mu myemerere sibyo aho ba bantu none se ubundi ba bantu hari icyo batwaye baje mu birori byawe cyangwa babirimo ahubwo bereke wowe umurongo mugomba kugenderamo umurongo mugenderaho nyirubukwe ni uwo wabahaye umurongo n'abantu nabarenganye nyirubukwe ni uwo wabahaye umurongo Imana yaduhaye ubwenge iduha umwuka w'Imana ufite ukuntu bana n'abantu kandi mukabana neza ariko bidatumye nawe wica umuco cyangwa ngo gayishe imana okay reka ubundi bipfa mwiterura nta nubwo ari no ku munsi ubu kwibyo bikwiriye nyine kugirirwa gukorerwa hari kuko ubundi nkanje soranje umuntu nyine afite ukwanza abantu bafite abantu tubana b'inshuti bafite uko banze baravuga ngo soranje tumuzi gutya hari ibintu bimwe yemera hari ibyo atemera niba ngiye mu nama ndavugana ngewe rero hano gahunda ituzanye n'iyi nama no kugira wenda ikintu dufata turi kumwe ariko muri iki kintu dufata kuko ndi kumwe nawe upfundura icupa ry'inzoga abagiye hariya cyangwa ngewe ndaba mboroheye mbimukiye mubanze mukora ibyo mukora mumwe murangize nimurangiza ndi bugaruka asora ibi bintu nibirebire unkoze ku maso cyane uwo mubabaro nange nari nkufite sora urakoze Imana iguha umugisha ni gute abantu bari mu nama y'ubukwe baba bari mu nama y'ubukwe umwe akabafata primusi undafata inzoga ari mu nama y'umukristo kweri ari inama y'umukristo yavuye mu gikumbi ese ubwo inama za gutanga irabimeze ite dukwiye kuvangura ibintu nsaga sembuye nyine naruzuko gatangira kuvanga vanga ubwonko nyine ni hahandi byo gusanga ugasanga mutangiye kuvuga ibinyuranye wamubwira ibintu byo kuri wakazana ibintu nyine biterekera kubera iki gatangira Oya kandi buriya n'umuntu wamaze gushyira amakantu uko byagenda kose hakurya ababyeyi baba abantu bakuru shaho ati muze dutaye bana banje ntamenye iyo mwagiye mukagiye ariko ntabwo dukwiye kwirinda rwose bene data nge narahakanye ndavuga ngo ntabwo nicarana nawe uri murafatura urasoma kuri nuze yarasabye ngo bitsinde ndavuga nti no hano naje nzanye nanga muri gahunda y'inama turi bugira akantu dufata turi mu nama rero akantu tugafata nibyo ariko dufata ibintu bizima cyane ko ari no mu masaha y'akazi yari amasaha y'akazi ntabwo yari no mu gihe cyane mugoroba cyangwa muri weekend ndavuga ngo niba wiyemeje icyo gihe abantu barasetse cyane ndavuga ariko ngiye ndakomeje niko biri niba wiyemeje niko gahunda ziri bugende uri mu kuba ugiye hariya hakurya ukora ibyo ukora nurangiza ugaruke cyangwa se niba bidashoboka ngewe ndi mukambe ngiye hariya mukomeze gahunda ngendaza nkurikiraho mugereje nta kibazo bitwaye nyine nyine aravuga ati koko se urakomeje ntindakomeje birangira nyine gutyo birangira gutyo nyine umuntu asigara kuvuga nyine uko ashaka nibyo nari ndimo ndavuga ibyo wemeye nibyo nari ndimo ndavuga niba umuntu afite uko akuzi ufite uko utuwe nyine witwara hari ibyo unenga hari ibyo udashaka kandi ukabibwira abantu no ku munsi w'ubukwe umuntu ntabwo azaza ntabwo abantu bazaza ngo bakwibwirire ibyo biboneye kubera iki kuko bakuzi yuko nyine n'ubundi ujya ubakarira hari ibyo utajya wemeranywaho nawe n'ubundi nabo ntabwo bazaza ngo bakubwire ibyo bashaka impamvu rero ku munsi w'ubukwe hari igihe umuntu abwira ikintu umuntu nyine akamubwira ngo uri bwambare gutya wanika nyine ako gatuza wanika ayo mabere nuko nyine n'ubundi abatuwe abona mu myambarire yawe n'ubundi icyo kintu ukigaragaza ugishyiramo cyangwa niba ari iyo pasura tukaba tuwazi yuko n'ubundi amajipo yazamuye asigaye agera hejuru y'amavi icyo gihe nakubwira icyo zavuga ati nta kibazo ntacyo bitwaye kuko n'ubundi utuwe ukigenderamo
ariko icyo kintu si cyo gisa wabonye mu kwifotoza kuna abakameraman bajya bagira inama abageni bubaha imana ngo mwifotozanye ngo muri gusomana ibiteye isoni byabaye bigayisha imana mureke dusoreza bitandusose no ku bindi ariko abantu bakurikiye baragwa Family TV namwe mwadusangiza n'ibitekerezo cyangwa se abantu bakumva bishimye bakumva n'ibindi bintu tutavuzeho dushobora kugaruka tukavugaho turahari kugira ngo nabyo tubashe kubiganira Imana ibahe umugisha rero dusoza rwose twabwiraga inshuti zacu ko tuzishimira bajya badukurikira hari abaduhamagara rwose mujye muduhamagara kiriya kiganiro tumaze iminsi dukoze twavugaga ku bintu by'imyambarire n'uburyo bwo gukorera Imana abantu benshi batanze komenti abandi babyishimiye mbese uri kubona ko abantu bakangutse muri make turabashimiye cyane batumirwa bacu beza kandi nawe muntu warukurikiye abaragwa Family TV ndetse n'undi wese iki kiganiro kizageraho wemerewe gutanga comment yawe ukagira icyo uvuga ndetse wabona bigushimishije uko byumva ukaba hari icyo wakora ukatubwira waca mu gikari cyangwa se ukandika comment kugira ngo turusheho kugenda tureba ibikwiriye mu bwami bw'Imana ibikwiriye mu myemerere yacu icyo dukwiye gukora uyu munsi tuganiriye icyo twibaza ngo ese ubukwe bw'umuntu wubaha Imana ubukwe bw'umurokore ubukwe bw'umukristo bwagakwiye kuba bumeze bute ni irihe tandukaniro mu bukwe bw'umuntu utazi Imana n'umuntu wamenye Imana ariko by'umwihariko muri ADEPR Yesu abaho umugisha nakagaruka tuzasubira batumirwa bacu Imana ibaho umugisha cyane Yesu abaho umugisha naho ubutaha mu kindi kiganiro mugubwe neza. Reka dusenge Imana. Mana turagushimiye cyane kugura urukundo n'ineza utugirira. Turagushimiye kubwa imbabazi zawe, tugushimiye kubwa amaraso wamennye ku musaraba i Golgotha. Uwiteka Imana waduhamagaye ngo dukore umurimo wawe nk'abakozi bawe. Ezekiyeli yaravuze ngo umurinzi nabo n'inkotije ntaburira abantu. Ngo uwo muntu agapfa azize ubujiji cyangwa se agapfa taburiwe ngo amaraso y'abapfuye azabazwa umurinzi ariko ngo umurinzi nabo n'inkotije akabona ibyo Uwiteka adashimye yarangiza akaburira abantu akababwira ngo bantu b'Imana nimuve muri ibyo akaburira abantu ngo nibaramuka badahunze cyangwa se ngo bave mu bibi byabo ngo bagapfa bazapfa bizize Mana dukoze umurimo wawe tuvuze ibikwiriye tuvuze ibikwiye kukubahisha mana ugende ufashe buri muntu wese uzumva iki kiganiro mu izina rya Yesu turabizi ko kuvuga ukuri bitaryoha mu matwi y'abantu barwanya ukuri ndetse niko ijambo ryawe rivuga ko Yesu nawe mukubwiriza ubutumwa bamujugunyaga mu manga utwambika imbaraga udukomereza amaboko dukwiye guhagarara tukavuga ukuri kw'Imana dukwiye guhagarara tukavuga ibyiza bikwiriye byagahesheje Imana icyubahiro reka ufashe abatwumva reka ufashe umuntu wese ukurikiranye ikiganiro umwuka wera w'Imana be kumwe nawe uburinzi bw'umwuka wera bube kumwe nawe mwami ufashe urubyiruko muri iyi minsi rukosora ibintu ntabwo dukwiye kwivanga ngo tube nk'abanyamahanga igihe cyose abisirayeli bajyaga bivanga bagatandukira ngo Uwiteka yararakaraga ndabyibuka igihe kimwe umwami Imana yari yishimiye ngo n'umwami witwa Ahabu ngiramubwira ngo kandi nujya kugira ibyo ukora nk'ubukwe uzabashe gutekereza ushake mu bantu biwanyu ariko ngo haba birengaho bimuviramo amakosa akomeye bimuviramo ibyago bikomeye ngo muri Isiraheli bibagirwa Imana iyi minsi niko ibereye abagenzi abantu benshi bari kuvangavanga ibintu abana bato bayoboye inzira yo kunyura ariko uyu munsi tuvuze ibyaguhesha icyubahiro tuvuze ibyatuma umuntu wese akurikiye yamenya umuco n'imyitwarire y'umukristo Mwami manuka uzubane natwe kandi tugirire neza uzabane n'uzumva iki kiganiro ukuboko kwiza kw'Imana kubane natwe urakoze ngaho komeza gushikira ijambo ryawe mu mitima y'ababyumvise urakoze kubyumvise ni mu izina rya Yesu amen.